twababwiye amateka yacu ibyo twakoze kugeza uyu munsi ibikorwa birivugira ntabwo rero ubu ngubu kwiyamamaza kwaba ari amareshya mugeni dufite n'ingamba na strategi zo kubishyira mu bikorwa ntukumvikana bagaha agafenetre abateknisiye hanyuma abateknisiye bakabwira abadesideri bakabumva bagafata imyanzuro hamwe nakinye mu makipe arenze atatu cyangwa ane sinigeze mbona perezida nka Placide kuva 2016 twahura muri Musanze FC uwo wabaza wese yakubwira ko Placide atari perezida gusabwa ni umubyeyi munabona ko duhanganye nayo dufite ibikombe 18 ifite 8 none ko ngo dushobora kuyihaho tugasigaza tugifite byinshi ni ugutanga ishusho cyangwa isura nshya ya IS Kigali kugira ngo nejo bundi n'umuntu ushaka gukora investment yumve ko hari investment ishobora no kumuzanira inyungu ngo gushaka ngo umukobwa ngo kugira ngo ngume i Burayi numva urwo atari rwo rwego abangezeho ndacyari umwana mutoya nuko ntakina ibyo byo rwose sinabihakana ko sinkina pe muri sport wagaruka cyangwa oya atari kubyanga ariko kubera ukuntu byubakitse shabya gucumuza byubakitse gute nabi shame ntago naza rwose amaze gufata gurude anywa amazi ahita yancira mu maso was not impossible to hold it iyo bishoboka nari kuhita mva no mu modoka nkamukubita ariko nk'umutoza njye sinabikoze hari mu ijoro ryo kuwa 27 rishyiriweho 28 Kamena mu 1969 nibwo ibihugu bya Honduras na El Salvador byacanye ukubiri mu migenderanire mpuzamahanga biturutse ku mbarutso y'umukino w'umupira w'amaguru aho rero no haje gukomoka n'intambara yiswe y'umupira w'amaguru yabaye mu gihe cy'iminsi ine kuva tariki 14 kugera 18 Nyakanga 1969 yashyamiranyaga rero ibihugu bya El Salvador na Honduras iza guhosha hasabwe ko hakurikizwa status quo ante bellum ni ukuvuga uko imipaka yari imeze mbere y'intambara ni ku gahenge kasabwe na OAS y'ibihugu byo muri Amerika y'Amajyepfo bivugwa ko El Salvador yari ishyigikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho Honduras igashyigikirwa n'igihugu cya Nicaragua ku mpande zombi ingabo zari ziyobowe na Fidel Sanchez Hernandez mu bake bari Osvaldo López Arellano ku ruhande rumwe kandi bitabaje ingabo 30,000 zo ku butaka no mu kirere abagera ku 1,000 abandi byari 23,000 ku butaka na 600,000 mu kirere iyi ntambara yabarahitanye ku ruhande rwa El Salvador abagera kuri 900 inashwanyuza indege zayo 3 z'intambara mu gihe ku ruhande rwa Honduras hapfuye abagera ku 200,000 gice kinini ari abaturage basanzwe iyi ntambara rero y'umupira w'amaguru izwi nka La Guerra del Football cyangwa se intambara y'amasaha 100 yashyamiranije El Salvador na Honduras mu mwaka wa 1969 kureba nayo ingwe byari bisanzweho hagati y'ibyo bihugu byombi imbarutso rero iza ku majonjwa y'igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru cyari busabe mu 1970 iyi ntambara rero yatangiye ari tariki 14 Nyakanga 1969 ubwo igisirikare cya El Salvador cyateraga igihugu cya Honduras nyuma y'iminsi ine OAS Organization of American States yaje gukora ubuhuza nuko agahenge kaboneka nyuma y'iminsi ine intambara nuko yitirirwa umupira w'amaguru yahuje ibihugu byari bisanzwe bifitanye ubushyamirane na mbere yaho imizi nyakuri yari ishingiye ku itegeko rishya rigenga ubutaka mu gihugu cya Honduras bikaganisha rero ku baturage ba El Salvador bari baraje kuhatura muri make Honduras ni igihugu gifite ubuso bwikubye 5 icy'abaturanyi cya El Salvador ariko mu 1969 iyi El Salvador ntoya yari ituwe n'abaturage 3,700,000 ni ukuvuga ko yarushaga cya gihugu gituranyi ho 40% ku mubare w'abaturage mu ntango z'ikinyejana cya 20 abanya El Salvador batangiye kuba bimukira ku bwinshi mu gihugu cya Honduras byageze rero mu 1969 hari abanya Salvador barenga 300,000 bari batuye mu icyo gihugu byari bisobanuye ko barengaga gato 20% by'abantu bose batuye ku butaka bwa Honduras muri Honduras rero kimwe n'ibindi bihugu byo muri Amerika yo hagati igice kinini cy'ubutaka n'umutungo kamere biba ari ibya leta cyangwa se za sosiyete zagutse iyitwa United Fruit Company yari ifite 10% by'ubwo butaka bikaba byari bigoye rero abaturage bato cyane ko bahatana nayo
mujwa chenda mirongo tatu na gatanda tu irishira hamwe jiyunze nandi masosiyete manini nuko bakora icyo bise Federazione Nazionale de Agricultores y Ganadores de Honduras mu mpine ariyo FENAGI. Nibo rero bari bafite ubutaka bunini bushobora gukorerwaho ubuhinzi. FENAGI rero ryari rifite ingufu nyinshi cyane rikaba ritarishimiragaro abanya El Salvador bari batuye kuri ubwo butaka bw'icyo gihugu. Ryaje rero no gushyira igihunga kuri perezida wa Honduras General Oswaldo López Arellano kuba yakora ibishoboka byose akarinda ubutavogerwa bw'ubutaka bw'icyo gihugu. Nuko mu gihe cya 1962 iri shyirahamwe ryaje kuzagira ingufu zisumbuye kurushaho ubwo ryashoboraga gutoresha itegeko ryaje kuzemerwa n'inzego zose mu gihe cya 1967 ryemeraga rero abanya Honduras n'amasosiyete yabo y'ubuhinzi kwambura nta mananiza nta n'ingurane abimukira babaga mu icyo gihugu bakomoka muri El Salvador. Niho haturutse rero yirukanwa ry'abanya Salvador benshi cyane bamburwa n'ubutaka bwabo hatitawe urwego rw'ubwimukira baherereyeho cyangwa se uburyo babonye mu bwo butaka niyo babaga barabuguze. Ibyo byanateye impagarara mu miryango y'abari barashakanye, bamwe ari abanya Salvador abandi ari abanya Honduras. Abakozi benshi rero mw'icyo gihugu bari biganjemo abanya El Salvador no barirukanwe basubira iwabo muri El Salvador aho byari bigoye rwose kuba bakwakirwa neza. N'uwo mwuka rero waje kuzamura iriya ntambara. Bigeze muri Kamena 1969 Honduras na El Salvador zatomboranye gukina umukino w'ijonjora wigosora kandi uganisha mu gikombe cy'isi cy'1970. Mukino wa mbere wabereye muri Honduras ku murwa mukuru Tegucigalpa hari ku 8 Kamena 1969. Honduras iranawutsinda rwose nk'ikipe iri mu rugo ku gitego kimwe ku busa, ariko ukirangira habayeho ubushyamirane bwakomerekeje na benshi mufana b'ibihugu byombi. Umukino wo kwishyura wabaye nyuma y'icyumweru kimwe ubwo ni kuri 15 Kamena 1969 ubera mu murwa mukuru wa El Salvador uzwi nka San Salvador. El Salvador yanegukanye insinzi y'ibitego 3 ku busa, nawe ariko aherekejwe n'imvururu rwose ku rwego rw'umurengera. Icyo gihe nta gutera penaliti kwabagaho, byabaye ngombwa ko bazakina umukino w'igosora wa kamarampaka ukazaba nyuma y'ibyumweru 2 tariki 27 Kamena 1969 i Mexico City ku murwa mukuru wa Mexique. Mbere y'uko ariko uwo mukino utangira, igihugu cya El Salvador cyaciye imigenderanire yose ishoboka na Honduras. Bashingiraga ko abaturage b'icyo gihugu bagera ku 11,700 bari bashubijwe ku ngufu muri El Salvador. Mu iryo tangazo bongeragamo ko nta kigeze gikorwa n'ubuyobozi bwa Honduras kugira ngo bakumire ihohoterwa ririmo gukubitwa ndetse no gufatwa ku ngufu kuri abo bimukira ba El Salvador. Icyababaje El Salvador kurushaho nuko iyo leta ya Honduras nta n'icyo koze ku bantu baba barakoze biriya byaha bo bitaga ko byibasiye inyokomuntu. Umukino nyirisi nawo warabaye urangira El Salvador ari ibonye itike yo kuzitabira igikombe cy'isi cyo muri 70 ku ntsinzi ya 3-2 nyuma y'iminota 30 y'inyongera. Intambara rero nyirizina yatangiye mu byumweru 2 byakurikiye uwo mukino, ubwo ni tariki 14 Nyakanga 1969. Nibwo ingabo za El Salvador zateye igihugu cya Honduras, habanje izo mu kirere zifashishije rimwe na rimwe indege zitwara abagenzi zisanzwe ariko zikajya zirekura ibisasu ahantu hari hatoranijwe nko ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Tonkotin, ari nako kandi ingabo zirwanira ku butaka nazo ku bwinshi zari zimaze kwambuka imipaka. Zimwe zanyuze ahitwa Charatenago, izindi zinyura amajyaruguru, izindi zinyura uburasirazuba aho zo zagombaga no kwambuka umugezi. Aba basirikare ba El Salvador bakomeje kwinjira ku butaka bwa Honduras ku bwinshi ari nako bagenda basatira umurwa mukuru Tegucigalpa, aho ariko igisirikare cya Honduras cyarimo kirareba nacyo igikwiye gukorwa. Nuko mu gitondo cyo kuwa 16 ubwo ni nyuma y'iminsi 2 Salvador iteye Honduras, indege z'intambara za Honduras nazo zari zimaze kwinjira mu kazi. Nabo bari kuri ibisasu byinshi cyane cyane birindiro by'ingabo za El Salvador, ariko kandi zihera mu kwibasira Akajutra. Ahangaha niho hatunganyirizwaga ibikomoka kuri peteroli muri El Salvador. Uwo mugoroba 16 wasojwe kirere cyuzuye umwotsi ukomoka kuri uriya muriro. Barahanganye bose bakoresheje indege ahanini zari zaritabajwe mu ntambara ya 2 y'isi yose, zose kandi zakomokaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni nako kurwana kwa nyuma hagati y'ibihugu guheruka gukoreshwamo indege z'intambara, aho wasangaga ubwazo zigongana ku bwende kandi mu kirere. Hagati ariko leta ya Honduras yabonaga ko yugarijwe rwose ko nta gikozwe, ingabo za Salvador zari bufate mu gihe gikurikiyeho cya vuba umurwa mukuru wa Honduras Tegucigalpa. Nuko ishyirahamwe ry'ibihugu byo muri Amerika yo hagati ishyira amajyepfo OAS ryaje gushobora kuba umuhuza. Nuko nyuma y'iminsi niyo ntambara itangiye hajyaho agahenge.
El Salvador yabanje kunangira irananirana dore ko yasabaga ko Honduras yabanza kwemera ko nta hohoterwa rizongera gukorerwa abandi baturage babanya El Salvador babarizwa ku butaka bwa Honduras. Si ibyo gusa ariko banasabaga ko habaho nk'ishumbusho ku Banyasalvador bahohotewe muri kuriya kubimura. Icyo cyo kurindira umutekano Abanyasalvador cyo cyaje kwemerwa nuko intambara y'amasasu ibihagaze nubwo gushyamirana ko kwaje kuzamara indi myaka isaga 10 hagati y'ibyo bihugu byombi. El Salvador yaje gukura ingabo mu gihugu gituranyi tariki ya kabiri Kanama 1969. Byagenderaga ko Honduras yari yemereye wari perezida wa Salvador Fidel Sanchez Hernandez ko nta hohotera rwose by'abaturage bakomoka mu gihugu cye rizongera kubera ku butaka bwa Honduras. Ingaruka z'iyo ntambara y'umupira w'amaguru zaje kuba ko yimwe mu byabo abaturage basaga 300,000. Abenshi muri bo n'abanya El Salvador bari batuye ku butaka bwa Honduras baje gusubira iwabo, aho ubona ko ntacyo kwakirizwa bari bafite baza kuzinjira mu butindi nyakujya. Ku ruhande rwa El Salvador yapfushije abagera kuri 900 biganjemo kandi abaturage basanzwe, mu gihe ku ruhande rwa Honduras yatakaje abasirikare 250,000 n'abaturage basaga 2,000 muri icyo gihe cy'iminsi. Indi ngaruka nuko ubuhahirane hagati y'ibihugu byombi bwaje kuzamara igihe kirekire bwarahagaze kuko n'imipaka ubwayo yari ifunze. Hakurikiyeho kandi gukazubukana b'igisirikare ku mpande zombi mu rwego rwo kwitegura neza igihe hazaho gukoma rutenderi hakaba hakwaduka indi ntambara hagati y'ibyo bihugu. Leta ya El Salvador yo yaje kuzagaragaza intege nke mu kwakira na yombi abaturage bayo bahungukaga bava mu gihugu gikeba cya Honduras. Ibyo nibyo byaje kuzana kurura umwuka mubi uteza intambara mw'icyo gihugu mu myaka 10 yakurikiyeho. Imyaka 11 kandi nyuma y'iyo ntambara haje kuba amasezerano yiswe Ayarimaho muri Peru. Bemeranywa ko imipaka y'ibihugu byombi igumya kumera uko yari imeze, bivuga ko rero mu butaka bahataniraga kilometero kare 375 zaje gusubizwa igihugu cya Honduras. Inama iheruka hagati y'ibihugu byombi yaba yarabaye mu 2012 irimo Portfirio Lobo umuyobozi wa Honduras na Otto Perez wa Guatemala na Daniel Ortega wa Nicaragua, ariko wa El Salvador we ntiyayitabiriye nubwo ariko nyuma yaje kuzemera imyanzuro yavuyemo ubwo ibihugu byombi biheruka gushondana hari muri Werurwe 2013. Iki cyegeranyo wagisanga kuri YouTube channel Muramira TV kandi ahanditse subscribe kugira ngo ujye ubu wa mbere kumenya igishya kigiye kuri iyi channel ube watanga n'inyunganizi. Yes, ubwo rero tu ikaze dushima mwisima mudukurikiranye ku 8.83 murabyumva ko tuba twageze muri gahunda y'imikino aho tuba tureba ibyaranze siporo byabaye nk'icyo gihe hari kugiye nk'iki birumvikana muri iyo myaka 39 ibihugu biri birebana y'ingwe umupira w'amaguru ukaza kuba imbarutso yo kurwana niyo nshuro rukumbi ubundi bihugu byarwanye bipfa umupira w'amaguru reka tubyite gutyo no rwari izindi mpamvu na nini zari zishamikiyeho. Yes, ubwo rero bindi byaranze siporo ku munsi nk'uko tudatinze mu makoni birahari byinshi. Anniversaire yitwa Craig Bellamy munya Pays de Galles, Fabu ndumva umuzi Bellamy mu kipe nka za Newcastle, Norwich, Man City kuri voisine niwe ntumvaga neza wapi wapi ya ano se imeze neza. Yes, ariko turi kumwe ubwo mvuga rigereje isano muri studio hari mugenzi wanjye voisine ndetse na Kagabo Canisius na Fabu tukaba tuhabaye turi kumwe technical voisine reka tuze tumushakishe twamubuze sinza hantu yagiye ariko ubwo twavuga byaranze siporo hari Craig Bellamy wagize anniversaire yavutse 79 nta gikina hari Sergey Bubka ariko we ni ikintu yigeze gukora 84 gasimbuka akoresheje umuhunda akagera mu kirere kuri 5.89 hari ikintu bashinga icyo bita perche cyangwa se umuhunda mu kinyarwanda baba bugeze umenye bakita volt pole volt kiriya kintu basimbukira ho bamukira ikindi nuko ari igikombe cy'isi cya mbere cyabaye ku munsi nk'ubu nibwo cyatangiye muri irigo hari mu gihe wa 1930 mondiale ya mbere rwose mondiale ya mbere muri 30 ibihugu 13 byaritabiriye hari byavuye Burayi byaje n'ubwato cyabere muri irigwe cyane tukigaruka kuko hari byinshi byakiranze ikindi ku munsi nk'uyu 2018 habaye umukino wa tennis warambye cyane mu kibuga amasaha 6:38 hagati y'umunyafurika y'epfo Kevin Anderson na Johnny Isner nta bindi ndi kubona
nje ntabyo ya bazi nturagaruka eh yes nibyo ariko turebe n'abantu mu mukanya bagize anniversaire turaje nyuma y'akaruko gato cyane turebe uko ibintu byifashe nyuma y'akaruko gato cyane dukomeza dushimira ariko Tom Transfers abafatanye ikorwa bacu Tom Transfers bazana imodoka zakoze cyangwa nshyashya zivuye burayi cyangwa muri Korea yego zikakugeraho ariko ufite na apartment nziza we Tom Transfers akadomo rawa website yabo jyaho wirebere nabagabo cyane Tom Transfers mukomeze mwakirana yombi aba bagana yes mukanya turaje rero voisine wagarutse yes kare wari wabuze nagarutse urahabaye ndahabaye cyane twe mutuvuga kubyaranze sport ku munsi nk'ubu sinzi no ntacyo waturusha kuri uriya mugabo bita Craig Bellamy ari umugabo w'umu bad boy cyane yarakubitaga cyane izwi cyane muri za City muri Liverpool hari n'undi mugabo nabonye wagize isabo kuri uyu munsi w'umunya Espanyol ukomeye cyane bamwita Roberto Martinez akaba ari umutoza w'ubungu w'ababirigi jonde ari kumwe nabo mu gikombe cy'Uburayi uzwi mu makipe nka za Wigani abantu niwe mishi no muri Liverpool ari umutoza Everton ari umutoza kwa twanabukomoje ku gikombe cy'isi cy'ambere cyabaye cyatangiye tariki 16 rwose z'ukwa karindwi muri 30 nibwo abamakipe nubwo abazi gikombe cy'isi ariko ku gikombe cy'isi umve ko kugira ngo kibe nabyo byabagara nk'ibitangaza tinya ku gikombe cy'Uburayi cyari kitarabaho kiba buri imyaka ine turaza no kukigarukaho ejo nitwabonye umwanya uhagije wo kukivugaho cyabaye cyo mu 60 igikombe cy'Afrika cyabaye 57 bwa mbere umva ko nacyo cyari kitarabaho icy'Aziya 56 umva nacyo cyari kitarabaho nacyo kiba buri imyaka ine cya Aziya kibihugu ubwo nuvuga ngo icyabagaho icyo gihe nacyo yari nka Copa America ariko nayo yabaga ari nka anniversaire yubwigenge bwa Argentine ko Argentine buryo yakire Copa America bwa mbere 1916 ariko ari yubirerekanye ite gutyo y'imyaka 100 Argentine ibonye ubwigenge Copa America rero urumva niyo yari iriho yonyine ibaze kugira ngo nuhita hazi cyisi imigabane itarazo nuko umuntu agitekereje Jiririme yubahwe mu Faransa igikombe cy'isi kirakinwa muri 30 bakijyana muri irigwe niho cyatangira umunsi nk'uyu muri irigwe kubera iki biziza gisabukuru imyaka 100 nabo babonye ubwigenge muri 30 urumva ariko imyaka 100 nabonye ubwigenge mu gihe cya 30 niyo mpamvu na stade bakinaga witwa Centenario ikinyejana nyine Centenario ya hari byinshi byo byayiranze amakipe nyine araza avuye burayi harimo amakipe y'abafaransa uzi ko kapiteni wayitwaga Alex Villaplane uyu nguyu uzi ukuntu yarangiye igikombe cy'isi cyararangiye kapiteni w'abafaransa bagiye bwa mbere mu gikombe cy'isi cyo mu 30 yarangiye anyonzwe da yaragambanye n'abanazi bo kwa Hitler mu ntambara y'isi baravuga ati wa muntu ari kapiteni w'abafaransa yabaye umugambanyi ate mu ntambara y'isi baramunyonga ikindi nuko umwami wa Romania King Karoli wa kabiri niwe wihamagariye ikipe baze kumva umwami yahamagaye nasiyo ikipe y'igihugu anabakira rwose zakonje hari udukoryo twinshi twabaye imwe mu ngaruka za mbere z'igikombe cy'isi cyabaye mu 30 nuko Argentine wari perezida w'igihugu bamukuyeho ubita Irigoyen kubera ko abaturage babajwe nuko Argentine idatwaye igikombe bahita mubwira bati vaho barigaragambya mpaka avuyeho ingaruka y'igikombe cy'isi cya mbere mu gihe abanyarwanda barimo barabyina babaye intwari buri muntu wese bamuha isambu icyo babahaye mu murwa mukuru Montevideo ngo twavuga i Kigali nk'icyo gihe muri Irigo ku gikombe cy'isi cya mbere ni bimwe mu byaranze iki gikombe cy'isi aho umukino nyuma ujya kuba umusifuzi yari yamaze kubukinga ubwato mu cyura match yarangiye ahita yiruka nka agwa mu bwato ngo atagira mugirira nabi ahita yigira iburayi iwawe yari umubiriki nibyo murebe n'abandi bagize anniversaire bwo twavuga abakinnyi tumva ari Bellamy wenyine nabonye nta wundi wowe ufite undira voze nta wundi ni Bellamy wenyine Bellamy na Roberto Martinez bonyine okay wase Jose nawe n'umutoni Asia n'uwitwa uwingoga provi n'umuhire Denise ishimwe Vanessa Hermogene tuyishimire mukiza Serafin Emiri witwa mugene bwana Amedeo hayi kirizana n'ubwa mbere ndyumvise hari mushima Imana Liliane hareje de Kutesa akoraga muri LPS hari Nshogoza Jean Marie Vianney toje n'umusabirema hari witwa Rugamba Faustin andira bakura Jean Bosco na tuyishimire Fabrice bitarwa Lua
nitwa Usa na Se Chantari na Gloria Kamanzi nuwera bona duwaye yigaragaje no kuvuzi wa mushaki amazi ukamucurira aho ngaho yabihishe iwe ntabwo ruko guteze none se ari kubigenza ateje ko mukora geste ndayo ndese nako ubwo naho ndusoreje nagira ngo ndebe ko tumutungure none nacyo voisine yateganyije yabimishe yabimishe arundi muntu wagize anniversaire ejo bita Docile mufana ukomeye wa Rayon Sports yagize anniversaire ejo kabisa ariko hari n'undi muntu wayigize muri weekend urukono nyimwifuriza ndayimwifuriza umuntu wajya bita muziye twende Didier Bizimana yagize ku cyumweru rwose warwa rero ubwo nta hantu ari budusohokane ni ugutumira nyine tekawe abwo yakabaye yakabaye kandi yamaze kugenda yakabaye ayikora no gukoresha yayinda ajya nikigure akadomorawa cyangwa tuzanije kuko n'umuceri abakubwira isi saha imwe bihagije ntabwo irenze kandi nanze komande batuzanire inkoko n'umuceri hano kuri radio Fabu arishyura Kigure nizere ko barimo baratwumva rwose badukoreye ko nta bindi byo kwirwa duhamagara cyangwa dukoresha application cyangwa web kigurakadomorawa bigaragaza ya Yes Fabu rero imyaka yagize ubwo namwe muze ko yimibariza imyaka ni imibare ntago ashobora kuyivuga hari none mukomeje cyane nabagize isabukuru nziza nako ni umuma mu bungu imyaka ni imibare bihorere wize imana cyabare imyaka mu bihe bya corona na imyaka yarahagaze Fabrice araza gukura ibiringuye muri corona nayibara araza gukura imyaka nk'itanu ari bukure imyaka ni imibare ruwa rero yagize anniversaire abantu baze kumuravira birumvikana abanza tujyane muri maguru ya Sarwaya asobanura ku bijyanye na ruswa ikunze kuvugwa muri siporo nk'uko baca umugani ku ijwi ngo ntawe uragira intama imbere y'impyisi niba kandi mushaka ko bishya mu rurimi gakondo ntushobora guhatanira kurwanya ruswa mbere yo kubonera ijambo igisobanuro cyaryo ndabyemera ko nigeze nsobanukirwa n'ubuhanga bwo kwijwi muri iki cyumweru ubwo nashaka kuba uwa mbere mu kurwanya ruswa aha rwose nakwica amande gusa amahirwe ni uko ndi ku kibuga cy'imyitozo cyo kwijwi aho nshobora gusubiza amaso inyuma n'umuvuduko mwinshi nacyo ngiye gukora imbere yanyu muri iki kibuga cy'imyitozo cyo kwijwi iyo ubonye ijambo rikomeye ugomba gusobanura ijambo kandi ushaka kuba inshuti naryo nta kundi wabigenza uhita witabaza inkoranyamagambo inkoranyamagambo ya GPS y'amagambo ikubwira aho ugomba kujya ndetse n'uwo mugomba kujyana ruswa utudomo tubiri gufungura utwo guruzo igikorwa cy'umuzamu cyo kwakwima 306 ngo itsindishe imikino ya shampiyona aho buri mupira uguciye mu kwaha ukajya mu nshundura byishyurwa 200 kuri buri gitego gufungura utwo gukarizo ariko uri kuvuga iki maguru ya Sarwaya iyi niyo ruswa kwaka amafaranga utsindwa igitego ubwo bivuze ko b'abashoferi tujya tubona n'abashyira inoti igihumbi mu cyangombwa cyawe cy'imodoka b'abashaka ko polisi yo mu muhanda yisinda igitego hanyuma sinasomye ibikurikira ku busobanuro bw'iri jambo ruswa yego hari ibikurikira utudomo tubiri gufungura utwo guruzo igihe ubona ko ikipe ya perezida wa federasiyo inataka gushuka maze ukabaza umuzamu w'ikipe muza gukina niba yaba insinzi maze akabaca 2,000,000 gufunga utwo gukarizo nshuti yanjye izi 2,000,000 za kikombe basi icyigisho cy'umunsi duhari iperereza ribu maze izatwereka ikiringi cyangwa se inkoko kadushimire maguru ya Sarwaya rero arimo duha igisobanuro cya ruswa dukunze kumva muri siporo ariko nataka kushusha ikipe ya perezida ya federasiyo 2,000,000 za gikombe maguru ya Sarwaya ni hatari tunisegura kuko ku munsi w'ejo ntabwo twibutse kubwira abadukurikiye ko abakinnyi bacu b'abanyarwanda baba bakina hanze bitwaye niyo mpamvu rero Kagabo Canisius arimo bibasa intangiriro z'icyumweru nziza mwebwe mwese mo kubana natwe mukadukurikira aho muherereye hose yaba abari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo mudukurikira mwifashe uburyo bw'ikoranabuhanga icyumweru dusoje ntabwo cyari cyoroshye uwabivuga nko mu rwego rw'amagare avuga ko impera z'iki cyumweru zari ku rwego rwa kabiri n'igice kimwe imikino ibiri ya nyuma ikomeye cyangwa se uyite amafinali
Copa America yabaye mu rukerera rwo ku cyumweru ndetse na Elo 2020 cyangwa se igikombe cy'Uburayi umukino wa nyuma waraye ubaye mu ijoro ryakeye mu rukerera rwo ku cyumweru igitego cya Angel Di Maria yatsinze Brazil cyafashije Argentine kwegukana Copa America maze rutahizamu Lionel Andreas Messi agera ku nzozi yahoze arota atwara n'igikombe n'ikipe y'igihugu ye ya Argentine ni mu gihe muri Euro 2020 umukino wa nyuma warayihuje ikipe y'igihugu y'Ubwongereza ndetse n'Ubutaliyani byaje kurangira Ubutaliyani bwegukanye igikombe nyuma yo gutsinda Ubwongereza kuri penalty 3-2 nyuma y'uko iminota 120 yo yarangiye amakipe yombi anganya igitego kimwe kuri kimwe nijoro abana bakiri bato nka Marcus Rashford Sancho na Bukayo Saka batazigera bibagirwa kuko nibo bahushirize penalty ku ruhande rw'Ubwongereza bituma iki gihugu kitegukana igikombe dore ko mu bubiko bw'iki gihugu nta gikombe cya Euro kirimo ni mu gihe Ubutaliyani bwo bwagerukaga mu 1968 gusa ibyo si byo byanzinduye reka twirebere uko abakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze y'u Rwanda amakipe yabo yitwaye mu mpera z'icyumweru gishize zari mpera z'icyumweru nziza ku bakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze yarwo kuko abenshi amakipe yabo yitwaye neza aho Simba Sporting Club ya Medi Kagere muri Tanzania yegukanye igikombe cya shampiyona ni mu gihe St Vincent's IF ya Yannick Mukunzi yasoje igice kibanza cya shampiyona iri ku mwanya wa kabiri kwa kane cy'umweru gishize FC Shkupi ya Gwatubyaye Abdul yatsinze Rapid ibitego bibiri ku busa mu ijonjora rya UEFA Europa Conference League ni mu gihe muri iki cyiciro kandi Urartia Nirisarke Salmon yatsinzwe na Marbor FC igitego kimwe ku busa imikino yo kwishyura izaba tariki ya 15 Nyakanga kwa gatanu tariki ya 9 Nyakanga 2021 shampiyona ya Kenya yari yakomeje Bandari FC mutoza Kasambungo Andre yatsinzwe na AFC Leopards ibitego bibiri ku busa Tusker FC ku munsi w'ejo hashize yanganyije na KCB ibitego bibiri kuri bibiri ni umukino Emery mvuye kuri atakinnye kubera imvune y'urutugu ikomeje kumuzengereza nyuma y'umunsi wa 24 wa shampiyona Tusker ni iya mbere n'amanota 51 mu gihe Bandari ari iya 9 n'amanota 33 ku munsi w'ejo hashize hari ku cyumweru muri Tanzania Simba Sporting Club yaraye yegukanye igikombe cya shampiyona ni nyuma yo gutsinda umukino w'ikirani na Costa Union ibitego bibiri ku busa ni ibitego bya Chris Mugabe ndetse na John Boko ita igira amanota 79 mu gihe yangi yikurikiye ifite amanota 70 hakaba hasigaye imikino ibiri gusa kugira ngo shampiyona y'iki gihugu irangire Medi Kagere wabanje ku ntebe y'abasimbura akaba ari igikombe cya gatatu cya shampiyona yegukanye muri iki gihugu mu myaka itatu ahamaze mu cyiciro cya gatatu muri Suwede bakinaga umunsi wa 15 ari nawo munsi usoza igice cya mbere cya shampiyona ntabwo Yannick Mukunzi yari mu bakinnyi bifashishijwe na St Vincent's IF itsinda ibitego 4-2 Hudiksvall uyu musore akaba yari yuje amakarita atamwemerera gukina umukino St Vincent's IF isoje igice kibanza cya shampiyona iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 35 Rutonde yibe na Bromo Pojikarina ifite amanota 39 Yes, reka twanzikire mu makuru agiye atandukanye turaherahera. Ubuze ntaho tujyana. Ndumva twahera muri APR. Bimeze bite? APR yashyize ku mugaragaro abakinnyi bashyashya yasinyishije abari bayisanzwemo bongeye amasezerano nabo yirukanye. Ni ukuvuga ngo abakinnyi bashyashya yasinyishije yerekanye bazayijyana mu matsinda kuko shampiyona zo barazifite harimo bita kwitonda Alebaka matsinda ya Champions League nayo batangira mu yandi ya shampiyona faranga bashize bari batsanye ibintu by'inyava ngo senga ya matsinda ngo ya yandi ya jubundi hari ikintu kimwe dukwiye nko kuzashaka umwanya tukanabisesengura kabisa
Apele njiye na afuwa kita aguze kichipisha kuja mbasita. Ujende kuchi? Kumachili aguze. None sasha akuba guraba. No, ishobora gutombora neza kurushwa tomereza umwaka ushize ako sinkekereza sha ntatombora iri Clema ariya tombora ni ingabo ni zina ry'ingabo iri Clema wabora ikintu kiri Clema ni ikintu kitoneye cyorohereje kishyizemo imiyaga ntabwo ntekeza ko iri imiyaga irenze gutombora goromahiya ishonje yishwe n'inzara watombora uko watombora kose ubugomba kuzaga amaherezo y'ikihene ni mu nzu ni ukuvuga ngo ushaka gutoboka vuba sinatombora ino kipe ariko kazaho n'ikipe y'ikigugu nyuma yaho intumbero ni iki iba ari finali mu bundi oya APR bikomeza kwitinza kinza amakoni bashake bikura nkota bongeremo reka nda ntago isoko rirafunga reka turenda aho bizafunga gusa bundi bigaragaza ku ruhande ku ikipe ya APR uko barabizi nabo Nibwo heruka kure mu marushanwa nyafurika hari harimo abanyarwanda intoranwa ko kuza abanyarwanda tereke nkuko zirimo tubiyemanwe ko intoranwa z'abanyarwanda bakinyi ziri muri APR ubu ngubu iho ziri hakiyongeraho bandi intoranwa b'abanyamahanga icyo ngiye navuga icyo ngiye navuga nuko magingwa ye yirebye usanga ahantu ikipe ya APR yabijegajega ni mu izamu kuko iyo turi tugasanga gute se ko batazashaka umuzamu rero niho nashaka kuvuga erega isoko riracyafunguye ntago rirafunga kuri gahunda bazarisoza rya rubundi bategereje nareyo kigagira ku kibuga ejo noze ngi impaka nawa mama hajya ati umujyuguriza reyo ariko noze mvuga nti hajya ubu ngubu no rukundo uyifitiye umuntu wo mu mama wirirwa ugerageza kushaka ubuzima ukicururiza imyaka wagurije reyo miliyoni 10 na zingahe koko nta nyandiko aragendera kuwe mu rwego namubwiraga ko ari namubwiraga nti buriya ni surukundo rundi yego warina yikunda atari ko harimo na ka Lambert hukuntu yego yarampakanya ariko nkamubwira ntige niko mbibona wampakanya no mutima wange niko mbibona ariko icyo twarimo tuvuga ni kubijyanye harimo tuba ku isoko risa ni ryarangiye hano mu Rwanda hari amakipe ataratangira kugura mukura reyo hawuzi byazo Gira gwenda vazina akiri ma atubwira bakinye ejo ekipe ya APR yerekanye harimo uwo bita kwitonda baka kwitonda rebaka ale baka yari muri bugesera akazamo uwo bita Sengiyumva bakarakinye ariko bari bugesera nshaka kuvuga ikintu cyararangiye bagomba kujya mbabwirira ikintu ku gihe sinshaka kwamba ntangana n'ibyahise baka no mukinyi waba mwiza mu ikipe nto iciriritse tunibuke ko nabibabwiye tunibuke ko uburyo arimo yirukanka aho barigiye hose gusa ni umukinnyi ndabivuga gutyo ngende kuvuga nyene ariko byakenera umutoza wa danje wa mutyaza wenda akaba yamubyaza undi mukinnyi utari baka tubonye baka tubonye wa Bugesera si baka wajyana ikipe matsinda si baka waheka amavubi si baka wasimbura lage si na baka wapfa kubona ikipe iburayi reka ubwo ariko umutoza ashobora kumutyaza kuko yari cyaje ndi harya onabyo muraza kunsubira akamukura ku rwego rumwe akamujyana ku rundi kuko yari cyaje Dani usenga imana birashoboka karangira yirukanwe kuko yari cyaje Medi umuntu wari cyajwe ninde buriya yabari lage ariko lage bamaze nimundi imyaka myinshi ari kuri hoteli lage yari amaze iminsi lage ntago avuga ko yari cyajwe na kuko lage ni tarayifite kandi akina zamukara bigaragazaga yego
akazo bita Nsengiyumva ukunda guhimbwa nka Pogba wavuye muri Marine hakazo bita Mugisha Bonere wavuye muri Mukura wakinaga ariko muri Heroes ari n'izanyo ya Heroes muri Mukura akazaga muri Mukura ahubwo yaratijwe na Heroes ya Heroes muri Mukura hakaza Nsayimane Mabro wavuye muri Police hakaza Mugisha Gilbert wavuye muri Rayon Sports hakaza na Karira Hassan nabo bakinyi batandatu yasinyishije bashyashye abo yasinyishije hakaza none nabandi bakinyi bongere amasezerano harimo Rwabuhihi Placide nabo ni wasinye imyaka myinshi itatu nago bisanzwe umwana wa Rwabuhihi Innocent hakaza na Manishimwe Djabere wasinye imyaka 4 miliyoni 45 ariko izo miliyoni mwagiye mureka kuzivuga ko APR itigeze zibo zibabwira izo mu muhimbira ha miliyoni 45 yarazitubwiye aho yasinye imyaka myinshi imyaka 4 ni imyaka 4 n'imyaka ariko ya 5 ha miliyoni 45 wajya kuvuga hakazo bita niyo mugabo Claude hakaza nize Imana Olivier Sef Niyonzima Olivier Sef nawe yongera amasezerano y'imyaka 2 nabo ngabo bongereye amasezerano none harimo nabo Nizeyimana Juma yarongereye na Juma harimo nabo yirukanye harimo Usengimana Dani reka twe kuvuga kwirukana kwirukanye kuko abo bose basoje amasezerano no tuvuga bo yareko nabitashaka kubera yuko hari abandi bari barangije amasezerano kandi bayongereye ntabwo nyine abashaka nyine yabareko nabwo niho yabirukanye nta muntu uva kuva muri APR itamwirukanye itamugurishije cyangwa ngo imwirukane ni ibintu bibiri usenga Imana Dani ubwati mu mupira mu Rwanda ubu kubakina Dani bamwirukanye akaza n'uwo bita Rwabugire Omari we byaragaragaraga namushimiye Imana Mohamed nabo ngabo kugeza ubu ngubu ishobora kongeramo cyangwa ikaba ari nabandi ngaruka ku ijambo rya chairman w'ikipe ya APR Lieutenant General Mbaraka Muganga nabo barimo barabibona yuko ino gahunda ya Kanyarwanda ishobora kutazakunda kuko ejo binyuze ku rubuga rwa ekipe mu magambo yarivugiye ngo nta gahunda bafite yo kuzana abanyamahanga nta gahunda rwose APR ifite vuba ahangaha atari ko aba bakinnyi b'abanyarwanda nibata tugeza aho ikipe yifuza byari tuzajya gushakira ahandi byari nyine bishobora kubona uno mwaka ariwo mwaka wa nyuma kuko si ubwa mbere kandi ndibugaruke ku kintu wavuze uti ubushize na Fab mwagihujeho nibwo yari bari bakomeye nyine ubu nyine kuko na mbere ndibuka cyagiye haba inama y'inteko rusange yaravuze ati bizaterwa nuko tuzabonera ekipe yiteguye mu myiteguro yayo nitubona nta cyizere itanga cyo kuba yagera kuri mikino nyafurika tuzazana abanyamahanga babiri cyangwa batatu baze bongeremo imbaraga hari n'akantu yavuzeho yuko bashobora kuzana abo bakinnyi b'abanyamahanga bakaza gukina muri mu mikino nyafurika ariko ntibakine muri shampiyona ubwo se babikwemerera wazana umukinnyi wo gukina match ubwo se match zingahe bazakina match zingahe ndetse niba bagira ngo bizamera nka biriya bya basket bajya bazana abakinnyi bagakira gukina muri ibyo byo ntabwo byakunda kuko ni match zingahe zizakina transfer ntabwo zikorerwa muri APR zikorerwa muri FIFA niko bahari system ya transfer nta mukinnyi waza kwemera gukina match ebyiri ubwo se ikipe gisigaye ikipe yo niya biri guhombara mera ko zahita agenda ubwo nyine ya bamuririzinga oya ikipe yo ni yabiri guhomba kugura umukinnyi iyo mvugo ushaka kuyihimbye arabihimbye oya nta muntu wavuga ibyo none se ubwo reka ngo wibeshyera abantu ikipe yo ni yabiri guhomba ntabwo bishoboka ntabwo wagura umukinnyi wo gukina match imwe ebyiri kandi nta nubwo bibaho ko wazana abakinnyi niyo baba ari batanu uzanye b'ibikoko ngo baje gukina ayo marushanwa gusa ubwayo yonyine buriya n'abakinnyi dukomeza n'aba Cristiano bakomeza buriya Cristiano ntiwamubika ngo ajye akina ngero gusa akina finale zonyine ntacyo yakina imipira niyo imuri cyaza ahubwo se yagera mu kibuga ntabashe guhuza n'abantu niyo mpamvu abaha imyitozo yashatse kugaragaza yuko we nicyo waketse murimo guhimbira abayobozi oya nta muntu uzi umupira wavuga ngo ijwi rirahari ntago mpimba ijwi rirahari urumva ijwi rirahari none arishaka turashaka kurihindura oya none arishaka turarikinanga sibyo ariko ni nko mu rwego rwo kugaragaza yuko aba bakinnyi b'abanyarwanda bahawe amahirwe menshi ashoboka ariko ni nabyo rero mu gihe byanze nta nubwo ari kuyahabwa football yose uko yubatse hirya no hino ku isi ntabwo tuzazana futu yacu duhimbye ntibibaho ni kwaba ari ukwikerereza ntabwo ni cye gihugu na kimwe ku isi kigendera ku bakinnyi b'abenegihugu gusa na Brezil ubwayo
uzarebe championnat tuzayisobanura ho mu minsi iri imbere. Brazil twemera ko izo umupira pe. Tutite kuri situation yabiri mu uyu munsi wenda cyangwa ejo. Yego. Ariko muri Brazil uri championnat bo habarimo abanyayirigwe, abanya Colombia, abanya Argentine. Ufite value icyo yakongeraho abahari. Gusa aho ngaho niho nani nashaka kuvuga ko Ubutaliyani nibo bantu burya bakaniraga ariko nabo ntabwo banga abanyamahanga ahubwo banahanije babaha n'ubwene igihugu bwo butariyano zarebe batari ubwo kugira ngo bazakine nationale ari ukuvuga ati uyu mukinnyi n'umuhanga kubera imaze igihe iki n'iki gutya nagurutya reka tworohereze iriya kipe akine nk'umwene igihugu ibone uko yazana undi munyamahanga extra communautaire niko bagiye gusa ahangaha kuvuga wenda ngo football ntabwo yaba ari ikintu gihimbye bisa naho ihimbye reka dufata ngabona muri cadre ya football hano mu Rwanda ese umukinnyi uzajya kubasha ko tuzatwara umukinnyi uvana mu Rwanda wajye kubasha championnat y'u Burundi ave hano mu Rwanda ajye kubasha championnat muri Tanzania bari kozana mu kare bagahita bagaruka aha ngaho ugasanga no hanze wagiye kure cyane ntarambayo imyaka umwe cyangwa se ibiri maginga nga dufite umukinnyi twavuga ko kariyeri yabaye ndende atakiye muri championnat mu Rwanda Salomo amaze imyaka hafi 10 irenga ari muri championnat ku mugabane w'Uburayi. Yakinye muri APR, yakinye muri Rayon Sports, yakinye muri Kiyovu, yakinye muri Mukura. Bikoreka n'uvuga ngo formation hasi isa naho magingo yanga yataye agaciro niko ngiye mbibona. Kuko iyo ubona usanga niba ari ikipe imwe izarera ikagabura amakipe yose andi makipe akaba ahorora mu kugura gusa bizasanga nyine byataye iki bisa naho bidahabwa agaciro cyangwa se bisa naho ntareme rihari. Ahubwo icyo ugasanga abatoza barashyirukanka mu bijyanye n'iki no gushakisha amahugurwa. Ni usanga rero zimwe mu ngoroje zitandukanye ikintu gishoboka niba peri koko ivuga iti na mahirwe yanyuma duhaye ikabikukumbye uwo mukinnyi witwa umunyarwanda wese ushobora kuba yafunga baro ikabimujyanye ivuga ko ari amahirwe yanyuma bahaye aba bakinnyi bita umwanya ahubwo bahite bazana bo ariyo yanyuma nyuma bakazazana abanyamahanga baba babazanye iki gihe kimwe n'aba n'abavuze mu rwego rwo kudatakaza undi mwanya nuko rero ubwo twe tubikomoje ejo nibwo bamurikaga abakinnyi ariko bakimara kubamurika dukurikije isoko ryo mu Rwanda uko rimeze dukurikije nuko tuzi ikipe zindi zihuzagurika kuva mu buyobozi bwazo kugera hehe n'undi gikombe cya shampiyona bakihaye bazajya ikina igifite dukurikije abatoza bacu nka Yesi Kigali yitwa ngo n'umupinzani wayo wa Aperi niko byagaragaye umwaka ushize yagumanye wa mutoza naho zimbabwira ko atatwaye igikombe ntazi kugitwara ntibakimutuma ibyo noze mbabwira ntuyu munsi nka voisine ntiyaza tubwire tugiye voisine muze mbajyane irunda atarahagera n'umunsi wa rimwe ariko Fabrice wenda utuyeyo cyangwa se uha wigeze kuhakorera yatujyana umuje muri babiri utarahageze twakurikira uyu uvuga ngo rero uyu munsi mutoza Eric ni naho hantu najijinganyije kuri Yesi Kigali nabonye ko Yesi Kigali ishobora kuba inubwo ibeshya ngo yaje guhangana ariko ubona ko yikinisha mu gihe cyose itarazana umutoza wo ku rwego rwahangana ko ku rwego rwakora igitinyiro burya wivura gusa mu kintu imyaka 10-10 n'ingahe abantu bakikubona muri yashusha imwe nta gikombe atwara ntaki batangira kuba bati ni bya bindi uyu munsi ku bijyanye na Yesi Kigali ibyo bakora ibyo byose batarigeze bazana umutoza bari bazana umutoza wenda dukanza kuba bati bazanye umutoza ati uyu nguyu tugatangira gushakisha muri internet tugasanga tuti yakinyeho mondiale burya tere mu ikipe y'iki gihugu yigeze kujya muri mondiale yigeze gutoza iyi kipe bigenda gutya yanyuze mu makipe ya naya naya tukumva nazwi ari mu ruhando rwa Afurika bazahakubitirwa hareba inzega nk'uko byagenze ubushize COVID ikabarokora ntibasebere cyane kuri KCCL ariko bakavamo nabi ari no muri shampiyona bazakubitwa n'ubirenzeho kuko ni zimwe mu ntwaro zari zibagize zari igendeye kandi zaje ntizizirusha aha nanjye byanteye kuza kwibaza kuko naje kureba ikipe nka Yesi Kigali igiye gusohoka abakinnyi basa naho ako kanya batangiye kugenda bigendera ni ikikwereka ko nta cyizere bafite cy'ubuzima bwiza n'ubundi hariya bisa na ese ikipe Yesi Kigali kwa ari ukubeshyanya kuko ibona umukinnyi ubanzamo nka Muhajiri ukabona Simon Eric hagati mu kibuga bose baragiye ariko gutakaza ni harya yaragiye ariko gutakaza Zidane ukazana Kakure nta gihombo mbibona Kakure ko cyishi cyane Kakure ariko Kakure twagiye tubona mu makipe ntabwo ari mushya muri shampiyona mu Rwanda Kakure ni umwe mu bakinnyi bahombeye amakipe hano mu Rwanda byaza kuba bishya iyo tuza kubona irindi zina rishya ry'umukinnyi mushya ahubwo niba Yesi Kigali na hari anatwara na ipinzi ariko uzi kuba utekereza ukajya ugitekereza ku bakinnyi b'impfube banyuze hano mu Rwanda b'abanyamahanga Kakure ntakira nk'umunyamahanga ribazi none se bananiwe gutekereza irindi zina ry'abari nyamahanga ryisumbuye kuri Kakure cyangwa se rimeze nk'aryo ariko atiriste ritivu
rwose cyane ritandavuye cyane hano cyane ko twabonye nkara wari waje bari munyamahanga yaza kuba ntibari kubura handi baterura Rawari yaje ari mushya arigaragaza nawe wahetse no kipe ya Kigali ubwo batsindaga urapa babuze undi munya Nigeria cyangwa undi munya Ghana cyangwa undi munya ki eh none warebe ugasanga ni bya bindi twavuze amakipe mu Rwanda aho numva ngo ajya gushaka umutoza ukabona giye muri babandi bahanyuze yajya gushaka abakinnyi ukabona ahereye kuri bamwe bahanyuze bakava bakagaruka aho rero sinzi impamvu abantu ari umunyarwanda bute kubera ko kota muri championnat byagira gutya warwaza rwaza ukavuga uti bazanye ari abyitwa ari umukina wapfubiye muri ukavuga uko azakina wenda muri kota nk'umwene gihugu urabyumva kavuga ati naho ngaho nako kantu ari kugenderaho ariko mu gihe ugiye kuzana umunyamahanga zana umunyamahanga mushya w'intoranwa watekerejeho wizana wa wundi uzi ko adashobotse kuko urabona kandi ubirazwi kakure ni uramutse ukoze urutonde rw'abakinnyi badashobotse baranze amateka y'umupira mu Rwanda arimo discipline irakemangwa cyane umupira arahuze ariko nawe buragira ikibazo cya discipline ubu utakaje none uri discipline nka Zidane tujye tumva mu bindi bintu Zidane ari discipline urumva ko rero nabyo nyine ari nk'igihanga ni ukuvuga ngo uyu munsi tuvugane ko turebye AS Kigali kugera kuno munota aho bigeze uko yari imeze se zishize n'ubu ubu nibwo yaba yapongotseho yatakaje defenseur mwiza haza uri munsi ye ubigaragara buri wese rugwiro kuri uwo karere ntibahuza dukurikije sezo dukurikije byose Muhajiri nta musimbura yabonye tubwizanye ukuri ninde wajemo ngo avuye muri tense ari harya oya urana akina mu rugaga none akina mu hagati ni numero 5 none se muhajiri yarasimbuwe ntago barawe nta nuharuza musimbura abakinyi bose bakagombye kuba bajyamo bose bagiye muri apeli abakagombye kuba ku rwo rwego amakuru avuga nuko amakuru haranu avugwa nuko bashobora kugarura mukuru we Haruna Haruna wagiye ananiranye na Yeriki Semune ntiyara yavuye ubushize yamubuze kumyitoze Yeriki arananiye ubwo bisobanura bashaka kumugarura niyo makuru ahari we yakoze iki ko yakiriye match 16 ntiyatsinze munye nta n'igitego yatsinzemo yagiye byanze championnat niyo mpamvu yari nahari yaragenze bikomereza Haruna yaranze guje gukira abantu baracyamwibeshyaho nabwo ntabwo cyaba ari igisubizo gusa kuba Haruna yaza mu ikipe ya Kigali ngiye byaza kunira kwibaza kuko ajya kugenda ziko umutoza Yeriki nshimwe navuga ati mumushakishe namwe ugasanga communication hagati y'abagabo bombi ntabwo cyaba n'ikindi kibazo buri Haruna ni umuntu waza akica esprit yaho yaraje kurusha kuba yayubaka kuko bintu biravuga ko ashobora kuza mu ikipe abiri ya hano mu Rwanda hari Gasogi na AS Kigali Gasogi nange nagiye nyumva ko yazamo akaba ngo yaba no muri staff y'abatoza ariko anakina kuri Gasogi yenda kuri ho byagorana byo byashobora arumutse bibaye binyuranye no muri AS Kigali byo biranyuranye Gasogi yaba ari ahantu aje kugira kuko Gasogi aracyari ikipe navuga ngo iki yubakamo ariko ikaba ikipe turaza no kwigarukaho itandukanye n'izindi muze kumbwiza ukuri dukurikije umupira wacu w'amanyanga uba hano mu Rwanda Gasogi niyo kipe yonyine iri independent niyo yonyine utavuga ngo reka ikipe ngo nyibwire ngo ize kumfasha indekurire bitanu bitandatu nitware shampiyona ngo reka ngo nkorere ibi ibyo bintu buriya niyo kipe yonyine uze kumbwiriza za mukura zavangiwe umbwiriza za kiyovuze horamo amashyamba n'abakinnyi ubwabo n'abayobozi babayemo ntuze kumbwira indi kipe ntuze kumbwiriza iz'uturere icyo bazihamagaye meya cyangwa vice meya zibwiye zikora icyo nuko ngo byageze andi urugamba ruhari Gasogi niyo yonyine wavuga uti itsinzwe kuko yarushijwe ariko si ikipe izajya gutandaraza ajemo rero wenda hari ibyo yafasha urarega ngo na mbere yuko asubira muri Tanzania hari deal ya swap yuko Kenshi yari kurekura mutatu akajya muri AS Kigali wagatwara Haruna aho rero ni kubijyanye na transfer kuri AS Kigali twe sinzi wari twemeranijwe ariko AS Kigali y'umwaka ushize sezo turangije nuko tuyita umwaka ushize w'imikino aho bigeze aha yatsindiye turamutse tugendeye muri icyo yatsindiye uyu mwaka ariko ni kimwe na APR umwaka ushize yatsindiye ana AS Kigali umwaka ushize yatsindiye ahubwo ikipe ishobora kuba yarayubatse neza polisi ni umutoza muzima izaza guhandanira igikombe na APR cya shampiyona kuko ntiri ku rwego rwayo buri ikipe hano mu Rwanda uko bihagaze ubu yahangana na APR n'izi za Rayon na Kiyovu ntabwo ndayibara Kiyovu nayo hari ibintu itaremeza abantu hari hantu itaragraduatinga ngo ivivurwe kiri mu rugamba harimo n'icyo kintu cy'iyo independence twavuze
cyo buranda navuze gasogi ariko na Rayo tuyibare kwa kugira navuze na Rayo ntabwo nzi ko yapfa kukurekurira niyo naho byigeze gushaka kuba wabonye ko hari ababyitambika bashaka kumanura Kiyovu zaba rize byiri ubwo rero nayo yibagiwe ya ngibyo nguko rero ubwo twari dukomeje kuri transferi APR tuba tuti gikombe bakihaye dukurikira transferi ko zagenze bayi bakihaye ni mukora se zazuhangana nayo ni Marine se ni Rutsiro se umusanze se umakiriye bose nta kintu kiri kuvugwa mu ntaki urebye ko amakipe ahagaze magingo ya ikipe ya APR yari ari strategy yari mu kandida wanze amafaranga iri tayari kuri polisi byameterwa n'umutoza haje umutoza uri tayari yakubana na APR izizari akazisigana za cyuvaho bigeze ubu ku mwanya wa mbere n'uwa kabiri yakubana na APR gusa niyabariwe umuntu uri hafa uze kubara ku mayikipe ya muri division ya mbere aramutse agarutse magingo aya byura amakipe arindwi usubije amaso inyuma wasanga ntabatoza bafite yego ubu ngubu babwiye ati mutangire babanze kuza gushakisha iki abatoza ndavuga iza Rayon ndavuga iza amakipe atandukanye menshi amakipe arindwi n'abatoza aha rero ni ukuvuga ngo nka APR yaba ifite avance yuko afite umutoza nabo bakinnyi bagiye bazana ugahita byoroha ugasanga nyine aho ngaho ni ukuvuga ngo iki ikipe ya APR magingo aya nk'uko rero isabiko Mojave ati igikomeje ko gutangira shampiyona icyicaranye bakiyihe Ferwafa nuko buhamagara mu kanya Olivier nuko kamwinginga akaba kiyihaye ahubwo mbone zonjya gusoza shampiyona idatsinzwe nanone byaterwa bizaterwa n'umutoza uzaza muri polisi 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 yes reka kuko polisi de defense polisi ifite aba muhajiri polisi ifite aba badani tuvuge nka polisi ifite nabandi byaterwa n'umutoza nabandi bose twitaga imfube aba basavyo nabandi ariko umutoza uri uwe cyane bakongera kuko bakongera bakagaruka da polisi guze abakinyi ya 15 na 20 polisi umutoza izazana zahagaze gute uruhe nyine nicyo dutegereje uyu munsi abayobozi ba polisi bafite umukoro udasanzwe wo kuzana mu umutoza uhamye bishakisha ngo bahuzagurike wenda ntibazakorera iryo kosa ngo bashakishirize hano aha nta mutoza uhari hano mu Rwanda mupira uhari wagira umumaro kuri polisi uyu munsi ari abahari bafite akazi ari abatagafite oya ntibashakishirize i Burundi oya bashakishije ketse bazanye nka Ndayiragije Etienne uruvuye muri muri Kiyovu minsi ishize niho wapfa kuba wavuga ngo bagerageze ariko ibintu byo ubundi byaba byiza bashatse umutoza navuga ngo uyigiye hiryiyo kuko ni umutoza uzaje gutoza gusa ni rezilita ku kibuga ntabwo ari uwazaje kuvuga ngo wese ngo bigende gutya oya polisi ni umupira ikina wonyine ku kibuga itandukanye n'amakipe menshi akina byinshi arakina mu kibuga ariko no hanze yatandukatanze niyo yonyine bahanga umutoza bazazana niwe uzatwereka icyerekezo kuko kuba barisi bahagarika hari ingingo ubwabyo byatweretse ko nabo bababajwe n'umusaruro wari uvuze rero kuri izo transferi tukiraho kuri gasogi gasogi nabonye yazanye team manager mugabo bita Ntarengwa Aimable uyu ni umuvandimwe wa Rutanga umuvandimwe na Eric Rutanga mu team manager mushyashya bazanye gasogi yazanye aya ntiyari muri Musonga yari team manager w'isonga yabaye team manager wa U17 na U20 ubwo ni ugusimburanya kwigendera Patrick witabye Imana mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize azize impanuka ariko ntituri kukumva niyo mpamvu mvuga nti yitabye Imana mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize azize impanuka uwo nguwo yaje gusimbura akaba yazanye n'undi mukinnyi mushyashya wakinaga muri urumva umwanya wa team manager n'umwe mu yaburaga birumvikana kuva icyo gihe byasaga nk'aho ari fisi cyangwa kenisi bashiyaringaga inshingano za team manager kaba ari igikorwa cyiza yakoze cyo kubuzuza nyine imyanya ariko ikipe igomba kuzura hose ikipe ibikipe uzi hose akantu kamwe katahari umwanya utarimo umuntu gatsindisha ikipe niyo kaba katari abantu batari kubibona neza ako kantu gakomoje naho zindi ya kuri staff ikipe ya PFC nsanga ifite umutoza nwa condition physique gusa ariko nta mutoza wungirije uhari ya papa ni ukuvuga ngo wa condition physique ariko bazamushaka bagomba kumushaka ku mategeko ya CAF n'ubona ya Kigali ashike ntabonye ko azanye Jimmy Mulisa kugira ngo nizindi mpivo zo kumuha akazi kuko wenda ni ukuvuga ngo bribrije mabwiriza amashya ya CAF nta kipe izasohoka idafite umutoza ufite lisansi A ya CAF kandi akaba anafite n'umwungiriza ufite B
CAF ni nacyo kintu no mpamvu bura muri sabayise bamuzana bura nabira mugira mugomba kumuzana ufite B bura ni nacyo kintu bura niba zagarura rubona yagiye kwiga se muri Central Africa niba zavaga itabona na B rero nta wamenye ariko nuko uri yagiye kwiga ari kumwe na maso bura ni nacyo kintu bura ni nacyo kintu nyine Eric yahise avuga ati ngewe munzaniye Jimmy byamfasha kuko nyine nkuko warubivuze ntabwo kuri bench mu mikino nya Afrika ntabwo wajya udafite lisansi B niyo mabwiriza mashya rero niyo mpamvu nyine bifashishe Jimmy muri sangwaze ariko se bamugandi nka Perico ibifite amafaranga buri kintu cyose kuki batuzuza iyo myanya ariko se aperi byarantunguye kuko no kuvuga ngo aho ngaho rimwe na rimwe hari igihe ushaka gutsindwa bitewe nuko umutoza ahanaze kureke yishakiye ubucitse se ntiwabonye muri Kenya goruma hirimo irabatandika icyakurikiraga wabibonaga umutoza agiye gushaka eto sindi no nawe na secondaire yarirangije n'urugero ukibaza uyu ni ugiye kugishwa inama muri iyi situation tactique kuko urumuse uko byumva na handi hanyuma nko twabonye nko kujya guteraza penalty hano nkaho iyo haza ko nk'umutoza wundi mwungirije uri ku rwego ibi byemezo ufashe kuba wungirije ntibikukuraho nuko ugomba kuba uri umutoza ufite ubuhanga ushobora kureba match nka kuriya twabonye ejo wundi twajyaga twabona amabombe agiye kubwira Mashami ati nyamara byagenda gutya ni umuntu ukubwira ikintu akagihagara akakwereka akagukonvenka wowe nubwo uri umutoza mukuru akubwira ati situation ni iyi akabikumvisha ko football si science izajana ku ijana exact arikwereka nawe agahita uvuga ati uziko ibintu ambwira aribyo ariko icyo gihe nta wundi muntu wari ufite igitekerezo aho ngaho kuri iyo benshi erega uzasanga nibura uzasanga ari abatoza bungirije abatoza baba bakuze bamutensiye muri Man U uri kumwe na Ferguson ugasanga uyu mugabo wari ukorana na Jurgen Klopp yitwa Ndarya agiye kugenda bava ati Jurgen Klopp ashobora kuba agiye gutakaza imbaraga ariko biranye no Jurgen Klopp akomeje gutwara igikombe ujye muri Atletico Madrid wa mugabo witwa Burgos munini cyane nukuvuga ngo rero ahangaha kuba ufite umutoza w'ingufu ni nko gufata Mwambari Serge akaba ari umutoza wungirije ariko Mwambari Serge we yarabyigiye ni nk'umutoza umwe waza umbwira ko yabonye Amavubi muri cana avuga ati ikipe ifite ingufu pe ishobora kuba yiruka bakora imyitozo ihagije ya fizike atari ko nta tekinike namba ati abantu badashobora guherezanya pasi eshatu ati ni intambara ntabwo biragoye kuza gutsinda ni macu bari bagiye gukina kandi ubwo ni umutoza rwose mpuzamahanga mubimbwira ntitubikomejeho kuri Gasogi yazanye team manager nyuma yaho Gasogi yazanye team manager mushyashya yazanye na n'umuntu rutayizamu bita Jibrin wakinaga muri Etincelles uriya munyacyage n'umwe mu bakinnyi banyemeje ino sezo yagize ikibazo ko ahubwo abantu sinzi wenda niba bizahura ariko kuko ni umukozi niwe ni wa mukinnyi naramurebye ushobora gufitinga muri sisitemu iyo ariyo yose yakinamo yaba hasabwa wo kwidebruya akwirwanaho hari imbere mu busatirizi cyangwa se awukina na bagenzi be baraho mubonye Fabu nari ntaramubona jye namubonye match nka zingahe nk'eshatu gusa uyu mukinnyi nkurikije isoko ry'abakinnyi barutayizamu magingo aya ngaya hano mu Rwanda njye numva ko byanze kunza amakipe akomeye azaba yamusamiye hejuru ariko ahise gahita ubona iguze Sabarobat nubwo yatsinze ibitego Saba ni umuhanga ariko bombi narababonye ntibanahura ntibari ku rwego Sabara aciriritse ugereranyije n'uyu nguyu Jibril afite 45 gusa akaba yagiye kwicara ariko n'umusore ateye ubwoba musore muremure musore ukuba na musore ukina na bagenzi be musore utesa ntabwo yafatwa n'umudefenseri umwe abantu batazabyibeshyaho oya ni ukumushyira abantu babiri ni umusore cyane ikabutura ibigera hano hagati nina muremure ariruka rero kandi azi kitwa timing azi gukina nta bara afite gusa arimo agundagura n'abantu aho ngaho byose arabizi azi gucenga kwa kundi no gushitisha abantu yashitishije umudefenseri mbona aguye hakurya iyo umunyezamu ngo n'ibindi bintu azi kandi burya umuntu ugiye umurebye match eshatu atari imwe aba ari umuhanga pe hari undi se ndabona muri transfert uwo niwe waba ari ingenzi hari undi bari bazanye w'umunya Central Africa we ntabwo twamubonye cyane bamubonye ku Mavubi ni match imwe ntabwo ginajije umuntu nk'ubwo urana umubwira uwo Jibrin namubonye match nyinshi ariko umunya Central Africa ni umwe mu bantu iyo numvise umunya Central Africa uri mu ikipe y'igihugu utembagaraza hano bitekerezaho kandi abagenzi be bagiye Burayi erega iriya match bakinnye hano mu Rwanda Central Africa yari yazanye abakinnyi bakina mu gihugu gusa abanyamahanga bakina hanze y'igihugu ntabwo yabazanye yari yazanye umwe gusa kapitene Gasogi kandi yanasinyishije imyaka itanu mu myezamu ukiri muto yatwandagije Imana Alliance oya iyo ntabwo twayifata muri kadere ya hiti oya ariko nyine ntabwo twari kwirenga mu gihe twari turimo tuvuga kuri Gasogi turi kurebamo ubusatirizi bwayo ubwo ni Bertrand uzaba wahagumye kuko hari ikindi kintu nanone twagaye za AS Kigali uyu munsi niba uri ikipe ushaka guhangana
urahangana intwaro zigenda nguri kuzisimbuza izindi gute kucyo izu ufite banzu zihagarareho ubundi ushaka igikombe uyu munsi niba gasogi ivuze kigeri taragumye hano agumye hano mbere y'ibindi byose transferi za mbere nziza no kugumana intwaro zawe bwi kazindu kapiteni agumye hano undi mukinyi Yanwini Sarumu agumye hano turimo kureba abandi bakomeye ku buryo ari wa mbere cyangwa wa kabiri cyangwa gatatu ku mwanya wo mu rwego rw'igihugu ukareba ugasanga Prosper Rugangazi agumye hano n'urugero ibyo nicyo kingenzi baruriza nkingi za mwamba zawe zibe zihagumye ibindi ubundi none ubone kongeramo ubwo rero Jibrine azajya kinana na Bertrand Jibrine niwe uzajya kuri point kabisa nta nubwo none kandi afite n'umugande wundi Chikoyo Chikoyo ariko gye ntemera ntababeshye oya yarakinye ukabona arahanyanyaza ariko si umukinyi ariko Jibrine ukurikije profile niwe uzaba banze muhariye ipe ahubwo ndi bafatanye niwe ntaramenya rinde bizabona ari Prosper azaga muri amwanya rwose cyane ashatse yajya bakoresha ari cyuko ari batatu imbere kari batatu abandi ubwazagerageza ariko uko kafite nabandi nkari wa undi wavuye nk'inko muri ari kapiteni wa Gicumbi na utarabonye umwanya uhageze se zishize nta wamenye ushaka kugira gutyo ukabona Suburi demo serima zazukara biragoye nkurikije ukora mugoye ariko ni urumva ni transfer ariko ikirimo gikomeye no kugumana abakinyi b'intoranwa bawe ukongeramo imwe mu ntwaro gye mpamya ko muri ubu busatirizi uno mwaka twabonye nta musi nta mukinyi wari urimo urusha Jibrine mwe abantu bake bashobora gukora hatrick urimo uravuga abakamurushije umva yabakura nko muri APR kandi ntibava mu bana gi hanze umva ko ngasaje uzatanga gasoke nako izatanga akazi bazabifite imbere kuri pointe Jibrine uruhande rumwe ruriho Bertrand urundi ruriho Armel Gistre twamwibagize gaho urumva ko nkaho ngaho byakemutse aho imbere urumva na kiko yaraho hafi na ba Prosper gusa Prosper n'umwe Prosper ni unitedi stable n'umugeni n'umuhakane kuko twamubaraga mbere na sezishize urumva ko Prosper atazaza ariko yaraje ariko cyiza cyakina henshi n'umusoro imyanya myinshi cyangwa ya crea amapase ya crea espace kugira ngo abasore tuvuga ba Jibrine na Bertrand nabo babona aho ni gasoge twavugagaho harabandi tukuri ubona nabandi ahubwo yindi nkuri hari ni ibaruwa mu gishaje Gilbert yandikiye abafana ba Rayon Sports ndumva Canisius yari uburyo bimeze ite muri make ko yirebe cinamo muri make ubona ukuntu bimeze mu gishaje Gilbert muziko yatangajwe nk'umukinnyi w'ikipe ya APR ya APR numwe rero mu bakinnyi bari bamaze imyaka 4 muri Rayon Sports yayigezemo 2017 avuye mu ntuza avuye muri pipiniere numwe mu bakinnyi bari basigemo bakoze amateka kujya muri kimwe cya kane cya CAF Confederations Cup muri Rayon Sports abandi bose baragiye ariko na ntuza aracyari umunyeza mu bashunga bubu rero ku munsi w'ejo nyuma yo gutangazwa nk'umukinnyi w'ikipe ya APR rero yashimiye abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports abinyujije ku mbaga ze nkoranyambaga aravuga ati kubafana abakunzi n'umuryango mugari wa Rayon Sports muri rusange manje kubasuza ibi ni byiza byo kuva hantu utihenuye aho muri ku mpande zose nk'abandi nk'aho ndavuga ati jyewe rwose ati APR nayibeshyeho kandi ubwo yarahabaye nta nzara yahamukubitiye yabonye yahemberwaga muri banki ku gihe yaguze amamodoka yashoboraga gufata kredi muri banki nta kibazo mu izina ry'ikipe hari ibintu byinshi bamukoreye ati nari nibi baranamuvuje hari umuntu nahise ntinyira urumva ati mbandikiye ubutumwa ngira ngo mbashimire kuri byose mwamfashije mu myaka ine maze mu muryango mugari wa Rayon Sports ibyo ni byiza icyo babisobanuye ni ukuvuga ngo n'ikindi gihe yanagarukamo wagiye gukora akazi naje ndi buto muranyakira muranshyigikira tugirana ibihe byiza harimo no kugira muri kimwe cya kane cya CAF Confederations Cup sinarondora amazina yanyu yose ariko buri wese mushimira byimazeyo uruhare yagize ngo impano yanjye irusheho gutera imbere urumva rero yagiye ashimira ino ekipe arabwira ati noneho ati imyaka ine yarishize birarangiye reka ngiye mu wundi muryango mugari wa APR reka ngende uko byifashe uwo ni Mugisha Gilbert yasezera ku bafana ba Rayon Sports nabo buye bamwakire neza nta kundagiye ariko giti cye ni inyungu sereyo hari icyo bayihaye cyangwa yararangije amasezerano yararangije amasezerano iyo niyo iri kukubita oreyo iyo iziri iki kwere bakwagira iki reyo nta hari indi nkuru rero muri Musanze nabonye Musanze bitameze neza yirukanye abakinnyi batatu nyuma yaho bamenye inzoga bindi twavuze by'abakinnyi bo mu Rwanda bamenye inzoga ku munyamabanga mukuru w'ikipe no kuzana abagore mu mwiherero n'ibiki abo bakinnyi ni Musa Arsova ni umurundi ngira ngo abantu benshi baramuzi rwabikoze kera ariko
muri no minsi ishize eh yabitangaje iyo case ubundi kuniteye na cyambage ejo Fredi umugande na Mutebi arije cyambage we nabonye ari numusaro muke cyambage we numusaro muke ko mwaka wose yakiri minota 33 Sovara nuzi na Mutebi ni imyitwarire mibi imyitwarire mibi kandi none ishingiye ku businzi urusambanye muri camp kuko ejo ngewe nibwo umuvugizi wa Musanze yarambwiye ati ni imyitwarire mibi n'umusaruro muke ati ibindi nta kintu nakubwira urumva iyo bigenze gutyo hari ukuntu nyine nawe ugira ute ushakisha amakuru yawe uribuka mace Musanze yatsinzemo Kiyovu hano kumumena 2-1 itariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu uriya munsi Mutebi na Sava ntago baraye muri lokale bo bagiye gusinda bari nibabareke baje mu gitondo barababwira bati sasa ukuntu gahunda zimeze mugende mujye kwipimisha kandi mwipimisha cya kizamini cya ni PCR ubwo ibyo birarangiye umunyamabanga ekipe agarutse muri lokale none abasangamo banafite inzoga ageze ngo aravuze Sova amumenaho inzoga amakuru naramenye nta rwaye n'inzoga isanzwe n'urwagwa bamumenye Mutebi Rashid Nyangoma ajya mubona amabaruwa asaba imbabazi ati sinzongera kunywera inzoga mu mwiherero Sova akaba afite n'indi kese yo kuzana abakobwa muri lokale cyangwa amwegere akiri wagenda Sova nabwo kubera ubusinzi buri abana namukubise mu minsi yashize ajya mu bitaro namubonye amafoto ari mu bitaro ibyo byose ni by'ubuyobozi bamudishyize n'abasinzi bagenzi be n'abakinnyi bagenzi be bamukubite muri lokali rero ibyo byose ni by'ubuyobozi bwegeranyije abavuga ati sasa ati tuwacane wazima mugende kuko buriya Sova yarasigaje imyaka ibiri abandi bo bari basigaje umwaka umwe umwe ariko sinaho gifite ucecuku niwe ruke cuku nabo rero Samson baracyahari ubusigo busatirisi n'ubundi nibyo nibyo mukanya turaje n'andi makuru ariko dukomeza gushimira ubufatanyabikorwa bacu barimo supi yaboye ku bikoresho by'isuku supa papier hygienique papier mouchoir serviette nujya kugura kimwe muri ibyo bikoresho ugire bane handitseho supa kugira ngo ubuguze umwimerere aho ugurira ku isoko kuri boutique akwegereye cyane tukeneye ibikoresho byinshi bya supa ari nka hoteli cyangwa ari nk'ikigo nuguhamagara imwe muri nomero ziri kuri icyo gikoresho cya supa kimwe kikwegereye abariho nimero ebyiri bakakugemurira nta ribi rwose bahita babizana n'abagabo cyane nongera nibutsa n'abantu ko magaze bricoteque yazanye ya matara abubatsi bakenera bafunga ku nkuta cyangwa se ku maplafon yitwa massive ava mu Bubiligi byaguraga 1800 ariko ubona 4000 gubare bigabanyije igiciro mu basange rero abubatsi mwese ayo matara ya massive mu yakoreshe ubwo no kujya muri magaze bricoteque ufite n'ishami rinini hafatanye na gihozo na hariya ni ku gisimenti hari kora kwa ndori birafatanye neza harya Bikote kwituhabona icyapa kuri City Radio 88.3 tubamamariza ku biciro mutasanga handi mukarushaho kwagura icyo mukora ku nshuti ya bose amakuru y'imikino 88.3 City Radio FM nshuti ya bose yesi twavugaga ko mukanya mwakoje no kuri haruna ikipe ngo bagiye gutandukana ya nabonye ku munsi wa kwa kane ino ekipe zari ifite umukino wa shampiyona w'umunsi wa zari tariki 15 namaze bakoze grafike bavuga yuko ari Haruna Niyonzima Day urumva amakuru rero avuga yuko ari umunsi bizaba ari umunsi wo kumusezeraho nuko bakaba nyine batandukanye nabo bakamushimira mu gihe bari bamaranye rero ni umusore rwose wasubiye muri Tanzania mu mpera z'ukwezi kwa mu mpera za 2019 akaba yaragiye ayifasha kuko ntihagira ikipe rero imwibeshyaho hano mu munini none reka Haruna yashizemo byararangiye nabyo yashizemo nyine arimo aragenda rero muri mashami burasina warabizi mashami arabizi ko Haruna yashizemo rero ushaka gusanga iyo umuntu akamutse muri krebe nkakura ikipe nka yanga ikemereka avuga ati birarangize nta kundi buriya yagombye kuba yarashizemo mu maso y'ikipe y'igihugu kera mu mboni zayo urasanga ari cy'umutoza rero akimona rero mu myaka 8 yakinye ino kipe yatwaranye nayo ibikombe bitanu bya shampiyona ibikombe bibiri by'igihugu gusa yarakoze pe muri Tanzania muri Shield Cup inshuro eshatu ndetse na CECAFA Kagame Cup imwe barakoze yigeze yahageze ari mu bihe bye mu rwego rwa krebe pe arakora akora izina hari gusa byaba urugero ku makrebe hano mu Rwanda kujya ishimira wenda abakinnyi bamaze igihe cyangwa se uko bagiye bitwara mu makrebe yawe twabibonye babishobotse rusi nka Sova wamushimire muri Musanze ndavuga ku kika Musanze turavuga nk'uyu nguyu Jafeti mutwara yibonye
nandi ma ekipe ya Makivi ushaka ko yamara imyaka 10 ariko bikarangira agiye gutyo kandi no mukinyi ndega buri nubwo agiye gukina tujya tubwa ukinyi w'abanyarwanda bajya gukina hanze bagahita bagaruka ariko haruna kabisa yaragerageje ntabwo yigeze agaruka no mugaruka ko yahagamye pe kandi byagiye bimuhira abenshi nabo yabameraga nkuko nguko siritu nk'abajya muri izi championnat duturanye za hafa tukiri ku makuru yo mu Rwanda hari rushanwa ari kubera hano mu Rwanda rya basket ry'abadamu hano muri Kigali Arena niho riri kubera u Rwanda rwaraye rutsinze Kenya rutayibabariye bita batamura kuko nari batoya bari nabari nabategarugori u Rwanda rwa kubise Kenya rutayibabariye amanota 70 se niyo nabakuru nabakuru ubwo nibyo waruvuze byari byo rero bari bakuru ubwo nabadamu u Rwanda rwa kubise Kenya amanota 77 kuri 45 harimo kapiteni w'u Rwanda wigaragaje watsinze amanota 23 iyo mikino rero ni zone 5 barimo barakina bazajya mu marushanwa azabera muri Cameroon igikombe cya Afrika ni Afro Basket izabera muri Cameroon ni FIBA Women's Afro Basket Zone 5 qualifiers yone rukoresheje umuntu kufirimano atukurikiranye bamenye ibyo bivuze bari bari ni intuza n'ugushaka itike yo kuzajya nyine mwishanwa mwishanwa ryizabera muri Afro Basket izabera muri basket y'abadamu rero urumva mu Rwanda hari ibihugu bine birimo gushaka itike harimo Sudani y'amajyepfo harimo Kenya harimo na Misiri rero nkuko voisine yarabivuze u Rwanda rwatsinze Misiri amanota 45 rwatsinze Kenya umukino wari wabanje ariko na ntuza na Misiri yari yatsinze Sudani y'epfo amanota 95 kuri 65 bazafata iya mbere se cyangwa ni nk'ebyiri zo kuducungira nimwe kuko izaba iya mbere urero no musu Rwanda rakina na Misiri mugiye kanyine ibuze kuba ikina na iyo match ni iryoshye u Rwanda na Misiri Kenya iraza kuba ikina na Sudan y'Epfo nabonye KCT zinyuzaho televiziyo KCT tukiri mu makuru yo mu Rwanda rero muri volleyball y'abangavu iri kubera mu Buholandi n'umubirigi nyuma ya u Rwanda rutsinzwe imikino itatu ibanza kubitwa na Argentine abaholandi na Brazil uyu munsi baraza guhura na Turiki mu rwego rwo gushaka imyanya ni karasoma kuko igikombe bibo byarangiye bo bari kuri karasoma yose barimo guhatana umwanya wa 9 kuva ku mwanya wa 9 kugeza ku mwanya wa 16 generatinye u Rwanda rero uyu munsi rurakina na Turukiya 25 kuri 2 nahise nkura iyo ariko uziko rya bigiye kuba 25 kuri 1 noneho bahusha service bari ari service bishe rya bigiye kuba kuri 1 turi gute twinjira muri Guinness ndereko ngabe numvishije amanota 2 muri hari igitabo kimihigo ibintu bidasanzwe byo byarabaye ku isi kira cya Guinness ndereko umunsi rero u Rwanda ruraza gukina na Turukiya ejo u Rwanda ruzakine na Argentine nayo yabuze itike yijyana ku ejo ejo bundi u Rwanda ruzakine na Thailand kwa kane ni kandi nk'irindi rushanwa ryo guhatana imyanya ni imyanya nta gikombe bari guhatanira tukiri muri ino rushanwa gatoya rero nabonye umwangavu cyangwa se umunyarwanda n'ubundi witwa Muhezimana Diane yashyizwe ku mwanya wa gatatu mu baseta muri bano mu bapaseri seta zo bapaseri rero muri ja rushanwa nyine mu bantu batanze imipira neza ari ku mwanya wa gatatu bako rero yitwaye neza dusoza ku makuru yo mu Rwanda hano hafi ndabona hari irushanwa rizabera igisenyi hano i Rubavu rya Beach Volleyball vore ku musenyi amakipe 42 y'abagabo n'amakipe 35 y'abadamu nka shampiyona y'isi ni nka shampiyona ibihugu byinshi bimaze kugera hano mu Rwanda Brezil yazanye abakinnyi babiri Montenegro Serbia ndakeka tuzabivugaho neza ejo kuko iryo rushanwa rizatangira ejo bimaze kugera hano ibihugu bigeze muri 17 bizamara iminsi ine rushanwa rizabera hano mu Rwanda inkuru ntoya twasorezaho hano mu Rwanda ni uko umukinnyi Sergio Ramos wagiye muri Paris Saint Germain wabonye ko ni perezida wa Paris Saint Germain muherwe arima nabonye ari kwishima avuga ati bwa mbere mu mateka i Paris hageze umustari abahageze bose urumva yanagiraga ngo umugabo rero yagaragaye mu myitozo nimugoroba yambaye jezi ya mugihe cyabwo ntawe mbiruka kubona oya namonye pari abenshi bamurushaga ubuhanga abantu bagiye kumwakira pari bari buzuye izina rinini bari buzuye mu defenseur avuga n'agafaransa ati ici c'est Paris n'undi niyo siroga ya Paris Saint Germain yagaragaye rero ya imyitozo ya mbere bamwakira yambaye visite Rwanda ndakeka ahubwo nabonye hano mu Rwanda witwa Habimana Jean Eric uyu ni umukinnyi w'umukino w'amagare azitabira Tour de l'Avenir za mu kwezi kwa munani baramutumiye Tour de l'Avenir ni
ni irushanwa ry'ingimbi meze nka Tour de France ry'abana ni ingimbi muri za Tour de France ndakeka ari abatengera imyaka 13 Nafumakumi ya Tour de France, nuko wana Tour de France, nimo mungu injimbi kuruwa rwisi, bora bora tuona na hoba kwa Tour de France, juu bari bana ruhutari, musinge bari bokomeze, ba karukwa rumutara, urusha ba mukuri tia, minoti tano, nijiche, Tadeji Pogacaru, mnyastro, Benia, chama ni Slovaki, nimo wamuri UAE team, Emirates, yeye Dubai, nimo wambira urusha. Witwa urani iminota 5 n'igice sha azaritwara niba bigenda neza rero na Tour d'Avenir ntuzavuga gaiza bakwitari guhera ku itariki 13 z'ukwezi kwa 8 kugeza ku itariki 22 z'ukwezi kwa 8 okay mwandi makuru twibuze ndumva twakwareba andi makuru hano ari kuvugwa muri Afrika muri Uganda urabizi ku ikipe ya Express ariyo yatwaye igikombe ngira ngo ubu ngubu tuvugana umuhango uri muraba barimo barayihereza icyo gikombe Express kabari igikombe cy'akarindwi itwaye cha champion cha champion gusa ari zirusha ya zirahari hari ikipe bitavira ifite ibikombe 16 agakurikiraho KCCA ifite ibikombe 13 ubu rero Express iki gikombe giye gufata uyu munsi ni cya karindwi kabari yo ya gatatu inyuma ya Vira inyuma ya KCCA ifite 13 na Vira ya mbere ifite 16 Vira kirahari yigeze kwitwa na Kivu Bovila yerega champion abagande tutse ko yatangiye mu gihe cy'enda 49 United Budonians nayo yegukanye bwa mbere Nizindi zagiye ziza ariko n'amakerere iriya kaminuza y'amakerere igeze gutwara shampiyona y'abaganda hari zagiye zitwaraho buhoro buhoro gutyo gutyo ubwo Express rero yubaho niyo itwaye ikintu umwaka kuzindi inkuru ziri kuvugwa hano nyuma yaho umutoza wa Gor Mahia yahesheje igikombe cy'igihugu bakabona na tiki zabajyana mu gikombe cya Confederation yeguye hagati y'ibiganiro byabaye hagati y'impande zombi bumvikanye umusaza w'umunyaportugale arabisoza arigendera ubita Carlos Manuel Vaz Pinto kuko yekwe barimo gushaka undi bwo Gor Mahia tukiraho muri Kenya nabonye shampiyona ya Kenya ikomeje ikipe Kasambongo atoza bayita Bandar iraza guhura n'iyo bita Vihiga amakipe afite amazina ifite n'ikipe y'abadamu yari iri muri aya marushanwa Scandinavia yari iri bujyemo agasubikwa kuko se ntibari bari mu itsinda rimwe hakaza n'iyindi kipe bita Stima iri buhure na Nzoyiha nagize ngo ni ikirundi pe aho ni muri shampiyona ya Kenya isigaje imikino 9 ngo irangire iyi shampiyona ikaba iyobowe na Tusker ariyo ya mbere ubu ngubu ifite 5 arusha 4 KCB ahubwo muri Tanzania naho ziko hari match by the way kuri 15 ubwo azongera gukina Simba ikina na Azam ariko Simba amaze kutwara champion agira ngo murabizi kukirusha 9 yikurikiye asigaye match ebyiri urumva twasoreza kuri ino nkuru yo muri Kosafa Kosafa cyarushanwa by'ibihugu byo muri Afrika y'amajyepfo uyu munsi South Africa ndabona iri buhure na Lesotho Botswana ihure na Zambia itsinda rya mbere ni amatsinda abiri itsinda rya kabiri harimo Senegal yaje nk'ikipe itumiwe kuko ntabwo ibarizwa muri kara karere izahura na Zimbabwe Malawi ihure na Namibia nirushanwa ari kubera muri South Africa ikubera muri South Africa igasozwa muri weekend bizarangira hari iyindi match zabo muri weekend hano muri Afrika ikomeye cyane ya Champions League ya Afrika nyuma yaho Confederation Cup irangiye umusibe ejo ndabona hazaba indi match zaba ku itariki 17 iyi match twabonye zasifurwa n'Imana yungirijwe n'umugandi kipe ya mbere izatwara akayabo ya mbere izatwara miliyoni ebyiri z'amadolari n'ibihumbi n'igice miliyoni ebyiri n'igice z'amadolari kipe izatwara iri rushanwa ya kabiri kazahabwa miliyoni imwe n'ibihumbi 250 Champions League Afrika imwe ubwo nuvuga ngo hagati ya Kaizer Chiefs na Elahiri imwe izatubyanga bikunze imwe izatwara miliyoni imwe n'ibihumbi 250 ayo niyo make ya buri muntu uwageze hari azatwara ndi kube kabiri none rero iri rushanwa riratangaje amakipe yacu yagiye agerayo ikipe yaviremo muri demi finale uza amafaranga yahawe ibihumbi 875 by'amadolari ni miliyoni nk'izo none yaviremo kimwe cya kane uri kuwumva wa 650 miliyoni ariko z'amadolari z'amanyarwanda ubwo ngubwo
kubye bari 1635 1635 none uwageze mu matsinda akaba wa gatatu cyangwa wa kane nuko ngo kuba wagezeyo wa wari kandidate yemitse kugera mu matsinda muri make nkandire yo yageze muri ariko yari muri confederation aha ni muri champions league agatwara ibihumbi 1550 by'amadolari muri champions league kugera mu itsinda nyine ukagera yo gusa ntago giye ngutsinde cyangwa ukagera yo gusa ukagatsinzwe ukaba wa gatatu cyangwa wa kane muri make gukandagirayo nje niko nabyita ndumva arizo nkuru zari zihari muri Champions League Afrika witwa Mohamed Shadif n'ibitifite ibitego byinshi n'ibutanye afite ibitego bitanu ariko nibikiwana nibice cyane Confederation byararanze ko ni bagiye kureba muri Confederation wa watsinze ibitego byinshi n'indera witwa Ben Malango wa Casablanca no muzayirwa hano hari indi nkuru yo muri Afrika ntabwo twagenda tuyivuze hari umugabo bita Mohamed Musa numunya Nigeria azwi muri CSKA Moscow makipe akunda gukina za Europa aramwumva ubu ngo baherereye wabo muri Nigeria niho asigaye akina yaraye akoze ubukwe n'umugore wa gatatu mu gihe cy'imyaka 4 ni ukuvuga ngo mu 2017 nibwo yashatse umugore wa mbere bamwita Jamila mu mpera z'uwo mwaka uwo mwaka n'ubundi uri kurangira abashatse undi wa kabiri bamwita Juliet nuko rero uyu munsi iri joro yaraye yashatse undi Mariam uwo ni Ahmed Musa umwirabura w'umunigeria rwose wagiye ukubita amakipe menshi muri Europa arimo araryoherwa n'ifaranga ikipe yo mu Bwongereza yakinnye Europa yose yaramwumvaga ikipe ya Cardona arimo akinamo niyo kipe ya Kuri ubu ni hari ubu ni hari wabo muri Nigeria ntabwo yishyuza hari gakwiye ibifaranga byinshi muri CSKA Moscow mu Burusiya hari za CSKA za Leicester City no muri Leicester City yarahakinnye yes igikombe cya Aziya cy'ibihugu byo abantu batekereza ko gihari icyo kizakinwa muri myaka ine naho muri Ventura nta gihari abakunzi ba basket nta match nabihari ya NBA izaba hirya izaba ku wa kane bugiye gucya ari ku wa kane Phoenix na Milwaukee aho match ya kane bazaba bari gukina match ya kane Phoenix ifite imikino ibiri kuri umwe gusa nitwa Giburayi no hirya no hino turi uko byifashe dukomeza gushimira abafatanyabikorwa bacu barimo iyo bita Tom Transfers twari twabwiye ko rubaza n'amamodoka hano mu Rwanda bafite n'amapartema meza cyane bafite website Tom Transfers akadomo rawa dukomeza dushimira K&M Sports bafite ibikoresho bya siporo original bakuri Burayi K&M bateganya na hoteli Kapera kuganda kamabuye ukeneye igikoresho original kivuye Burayi cya siporo jyayo mupfe wenda igiciro cyacyo ariko ntacyo uzahabura yaba supplesi bihari yaba imyenda yo kogana imyenda yo gukorana gym n'ibindi twinywera vodi voduka ibivanze na energy birakoranye vodi voduka ivanze na energy mu mukebe ariko ako gakebe ugafungura ukimenamo voduka ivanze na energy vodi 18% kuri concentration iguri cy'atanu yonyine by the way kagabuka n'izi nigeze kuntu zikuze inkwanda ndi nyamirambo kuri iri kazi kwa kera ano hafi na zodane vodi voduka ivanze na energy izana namaho yitwa godi yo ni gini yayo zikaba zirangurirwa muri tedemiri muri new hope arabita muri konka muri new hope niko asigaye hitwa ushaka guhagara izo nzoga rero bahamagare 0-7-8-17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 -
Iburayi rero twagiye hari kuvuga ariko Rashford nabonye avuga ko ntabwo azasaba imbabazi kuko kubera uwo ari we Marcus Rashford Rashford uzi ko ni umwe mu bantu batutswe nabonye akanuze baratutswe cyane baravuze bati bazasubire guhinga ibitoki niba ari ibitoki ariko kakanwa sinzi baragasomye baragize bakorewe icyo twa racisme cyangwa se irondaruhu hari umuzungu wagakubisemo yakoze inoza yita ngo ikira ariko nawe yaje gusubiza Rashford kuko nagiye mbona yasubiza ka kanuze se seriya mutaginze ati wakwiye kuba ufite isoni wowe utuma cyangwa se uhagarirwa n'inguge yaravuze ati mwabonye ko buri niga yose yahushije penalty ati Rashford Sancho na Saka ati go kill yourselves mugende mwiyice mwa niga monkeys mwangagi mwezi zirabura
or return nubwo nibananirwa kwiyica ubwo niki banano kujya kwiyahura yego so bari yahura cyangwa or return to your natural habitat of growing bananas fucking slaves yarabahaye mwebwe mwabacakara mwe musubire mu butaka bwanyu aho nyine mwazamuke muri kuri gakondo yanyu yo yo ku gukora ku guhinga ibitoki bako nabyita ariko yarabaye rero twemera gusa ariko kw'iki kintu no kuvuga ngo irironda ruhu bino birababaje cyane twabonye kuri Mario Balotelli ashaka no kwisohoka mu kibuga kuri ba Samuel Office n'ibintu bimaze igihe kinini cyane ariko ibisi byiza byarashize ejo bundi bati tujye dupfukama nibyo gupfukama babica amazi ziko nk'uyu musore w'umunya ni umunya Cote d'Ivoire ukina muri akina muri Crystal Palace agiye twende Zaha ati njye mbivuyemo ntabwo nzongera gupfukama kuko nacyo nta musaruro uri gutanga nta musaruro ahangaha rero ariko iyo urebye usanga kuba iri ronda ruhitarwa muri siporo cyose mu mupira w'amaguru by'umwihariko nuko bisa naho izi instances za siporo nta mafaranga arimo babonye uburyo barwanyije Super League cyangwa se yavuze ati ntabwo nzigera nsaba imbabazi kubera ko izo abo bantu bavuga izo zanika ngo zagomba gusaba imbabazi ariko kandi ku ruhande rumwe ngo zi kase mbabazi ko zahushe za penalty ya ariko ibijyanye bimaze gufata indi ntera kuko Professional Football Association ya ishyirahamwe ry'abagize umwuga nabonye kuri Channel 4 berekana muri rushanwa ryose ryonyine ry'igikombe cy'Uburayi habonetsemo tweets zijyanye n'irondaruhu ibihumbi 850 ya abe inyinshi ariko zigera ku 1916 zonyine zarebaga Bukayo Saka cyangwa Marcus Rashford cyangwa Jadon Sancho kandi muri izo harimo 67 zari ziri mu rwango runuka byo bita high risk abuse bitutsi nyine bya danger byo kimpangara nguhangara kandi kuva bazihusha amasama 24 hari habonetse igihumbi zibatuga ibitutsi igihumbi usobanu watutswe byihuye byinshi nabonye ma transferi Rafael Varane ari kuvuga ko ashobora ku anytime kugera muri Manchester United agasinya Berlin nawe yabwiye Arsenal ko ashobora kujya muri Inter transferi zo ziracyacecetse ariko ubu ngubu bigiye gushyuha kubera Euro yari pfukiranye byinshi ariko hari umukinnyi witwa Rodrigo De Paulo wa Argentine umukinnyi wo hagati imyaka 5 muri Atletico Madrid yavuze tuti umuntu yitwaye neza yarigaragaje muri Copa America yarigaragaje cyane ukiniraga ikipe yihera ko nuva mu Italia Atlanta Udinese na abafana ko bashatse hari abafana b'abasinzi bari baboze baborewe bashatse kuza kureba match ku buntu finale ya Euro ntabwo mwabimenye bari bahari kuri stade Wembley hari abafana bashatse kuza ku ngufu haje abantu bashobora kuba banyweye nka kayigitoriti rwarya no kubayita ubundi ngo bahereye mu gitondo banywa mu masaha muri saa 12 za mu gitondo kuko nawo match yaje kuza bamaze gusinda nta tike bafite ntaki baje no guhangana n'aba security hari nawo zenganira na Majariwa umunsi weje mbwati tiburiya bahereye mu gitondo ati ahantu hose yari hari inzoga ejo zaragurishijwe ati ntago baguraga ngo bararanguraga witwa Mark Bullingham ni nka SG wishyiramo ndi mukumenya wanga wishyiramo ndi mupira maguru mu Bwongereza yavuze ko bagiye kureba icyo bakora kugira ngo ibintu nk'ibyo bitazanongera gutinyuka gusunutsa amazuru kuri finale y'igikombe cy'Uburayi ntago babyumva uburyo abantu bari batinyutse rwose kuzana kureba match ariko byaje kurangira nta mibare igaragaje niba hari abashoboye kwinjiramo cyane ariko ikintu cyanagaragaye no kugira ngo nako kajagari katere security ngo ntabwo yarekoza akazi kawe neza bari bazi ko abantu bose baza kuza mu mahoro binjira hari n'abarwanya aho rwagati nabonaga bateranirwa imigeri cyane bapfa ikipe imwe tabyumva kimwe umwe wasanga wenda aravuga ati ziraniga zirakora meki ndakabwira ati yawe ubwawo nyine nibyo mvuga bashobora kuba barapfaga bakavuga ati ziraniga zikine cyane oya mbere ya match barwaniraga heza hariya kuri stade ko nabonaga ari bo bakubitaga imigeri mu mbavu ariko abongereza rero bakomeye cyane abongereza jeff na baryoshye ikirori nubwo bibeshye mu kuririmba indirimbo bakavuga ngo football coming home kandi ari coming Rome Roma nyine ni Roma iyo ara yasimbuye H none ni coming Rome ntabwo ari home
ariko dizi barumabana babana zengeje ariko sinzi ko bazongera kubyina ibintu ntago bazongera kubyina mbere y'umuziki pe bazongera bawubyina cyenda gatandatu ahantu hose twagiye tubabona mu irushanwa bahajyaga bahasigaga udushya abongereza bazongera nago bakiburi ariko wabonye ko ibintu byabo bishyushye barabikuririza eh cyane abongereza ikipe ngembo na ubwongereza yahushije igikombe bazahora bicuza ni ya 2002 kisise kisise oya sha ira kipe ari ikomeye ndavuga abongereza ira kipe akomera kurusha 96 turi mu gikombe cy'uburayi kiri iwabo mu rugo nabyo byongereho ariko ufite barabasimana ufite ba uyu wari kapiteni wa Arsenal Tony Adams bafite Bayern right bafite ba barufite ba aba ba Aaron Shearer bari mu bihe byiza amaze gutwara shampiyona zinge mu kipe atandukanye bari bafite nta kipe nziza irabaho nk'ibi na 2002 bari bayifite fatozi kwa fataga ikipe cyenda gatandatu iri wabo mu rugo aba basaho tigere tuno mutoza nubwo tumuseka ko yahushije penalty ariko cyera agikina ariko ibara bawuze muri Middlesbrough no ufate nkaba uje hari abandi batipe bitwaga ba Macman hajya ni Steve Macman abandi ba Robbie Fowler abandi usuko bafite abataka ba mbere ku isi babarizwa makipe ba Sheringham ariko Teddy we yabaga he Uncoated Teddy Sheringham yari muri Blackburn ra nuko ngo cyane nta kipe ndabona ifite abataka noneho bana ni benshi cyane oya abakinyi yari ifite icyo gihe bari bakomeye mu makipe bafite defense yo muba bano basore ba Rio Ferdinand ba John Terry ugafata uyu musore Kambo ugafata hagati Steven Gerrard uyu wa yitwa gukina muri Chelsea ukinaga Frank Lampard ukazagenda ukagira imbere washaka gusanga ari ikipe A na ikipe B ariko nta busatirizi bufatika ariko bano bawe ni barabeshaga 96 ibihugu bitandukanye byari bikomeye fata 96 noneho ngera 98 n'ababekamo barabaye badaharamo niba ari ibyo by'ikipe 96 ahubwo se yafata mondial 98 98 98 yari hasi yari hasi cyane kandi nakubwira gano anyine no si hasi paraporo y'iki yamazina se amazina jamai bari hasi reka nze mbakusubire ubwire uburyo wavuga ko nta kigenda cyane barebe ugiranye niya 2002 98 niya 2002 oya 2002 igenye niyo napinga Uya kandi yendera kuri mayo ikoro wendi nkarutayizamu wegeranye n'ipitarani shireri no wegeranya bombe. Heri inyuma. Heri inyuma wihera imbere. Heri inyuma umbwire. Ahere mu izamu. Urebe n'abasimbura. Oya ikipe kuko iyo 96 ni nayo iganisha 98. Kuko abakinnyi 96. Oya bari bakinnyi mabenshi. Tony Adams yari muri 2002. Yego. Wenda Tony Adams kuri 2002 yari arimo oya kandi ndakuvuga 96 98 ndakuvuga ko yajyaga gusa nkaho yavuze 96 muri ero 98 mu gikombe cy'isi abongereza ko mbabuzera bari bari mu itsinda rya kangahe mu rya karindwi abanyeza mu David Seaman ubwo ndaka mba gukora 2022 kuko icyo gihe agenda guhura na 2023 wajyaga mu David Seaman yararimo ku myaka 34 y'amavuko yararimo 2022 yari mapfa yararimo arangira hari Saul Campbell ndavuga bose Graeme Rosso Paul Ince Tony Adams ndacyari cyane munani Gareth Southgate David Beckham David Batin tuba nta namuzi yakinaga muri Newcastle United hakaza Alan Shearer captain rutayizamo Teddy Sheringham wari muri Manchester United yambara nomero 10 hari Steve McManaman wari muri Liverpool hakaza Gary Neville yarakiri muto Nigel Martin Darren Anderson ba Paul Merson Paul Scholes yarakiri muto nawe Robri Martin Keon kiyo nuramwibuka ariko Les Ferdinand muzehe wa kazi we byose muri Tottenham ubwo koko abo bantu Ferdinand Michael Owen na wakiri akana ariko kajyanyanyaza gato yabajyanye nko kwishimisha ngo kwishimisha icyo gyari muri Liverpool oya nabo urebye abo batiye mu Flowers ni nyenye 2002 fata 2002 2002 abo ba Mati urusa kina muri Southampton uyo Southgate yari muri Middlesbrough oya abongereza ariko fate Paul icyo gihe bari bafite ikipe ni muri Manchester United muri Chelsea n'amakipe bagakomeye cyane oya we icyo gihe 98 96 uko bataratwaye iryo rushanwa ntabwo mbyumva neza kandebe ku masquad y'icyo gihe twa tugize 9 2002 muri itsinda ubwongereza bwari buri mu itsinda rya za Argentina na za Nigeria na Suede Seaman toujours Danny Mills makanika uyu muswa mubi kuri kabiri Ashley Cole kuri gatatu kakira akana Trevor Sinclair Rio Ferdinand nabo bari bakiri bato Saul Campbell David Beckham kapiteni Paul Scholes Robbie Fowler Michael Owen Emile Heskey Hiskuramwibuka ariko Wes Brown
Miguel Martin, Wayne Bridge, barabana banga Martin Chioni, Gareth Southgate, aracyabari na Ted Sheringham, Wayne Hargraves, Joe Cole, Darius Vassell, Nicky Butt, David James na Keron Idaya. Oh yapo. Goran Eriksson ari we toza. Base yo ni andi n'undi ya mbere. Ariko ndibuka ukuntu bavamo n'icyo kinshimisha abongereza. Basiga abongereza bakunda kubyina mbere y'umuziki. Nicyo nkubwira. Reba nka Maradona cyaje batsinda wenyine. Bagasigara bamwishyize mu mwiko mu gabatsinze igitego kinoki. Ariko nawe yatsinze ikipe yose. Ntibirangiye bibari Jean ni Cameroon nibibye kwanze. Cameroon yo bayi 1990 ubwo babashimira. Penalty ebyiri. He bibaho. Nabwo bavira mu demi-finale ariko hari wagiye arira ngo bamuhaye jaune ngo ntangazasiba finale akina match isigarira. Macho yose kandi bari bunavemo bavuyemo muri yo demi-finale. Ngenda gatatu bakira igikombe cy'Uburayi football coming home. Birangira nanone kitago. Bavira mu penalty ya Southgate yanga kugera mu izamu. Penalty yari iteye yanga kugerayo. Yanga yanze kugera mu izamu akuru dukora. Ikenda n'umunani Beckhamu. Beckhamu akubita Simeone muhoro ubusi ukapiteni wa uyu mutoza wa Atletico Madrid. Beckhamu ya Diego Simeone kuko yakinaga hagati yakoye ikosa Beckhamu kuko bigaragara kandi ryo musifuzana na isifuro. Ariko Beckhamu ni abinyurwa nawe ajya kwihanira. Umuntu ari mu rugo. 2-2 reba Ronaldinho bateriya centre yo mu yabateye ishoti ryo mu izamu rye nko kuba ugiye kudegaja umunyezamu ntiyamenye aho umupira unyuze. 2-6 tumenye bataranaje mu gikombe hari. Kuko 2018 babuze ni nati cyo kwitabira igikombe cy'Uburayi. Croatia bakubitiye mu rugo. 2010 bagiye barizwa ngo ne igitego cya Lampard ngo cyarenze umurongo baza na VAR. 2014 ngo geze nka 2014. Nta wibuka ibyabo ariko batsinzwe hari matches zo mwatsinda. Kuko ndibuka ko Rooney yari marwana no kubona igitego ngo nibura ati ngo mu mateka ya Mondial. Ntabwo ubyibuka 2014 muri Brazil. Bashobora ko batararenze umutaru. Ucungire. Ntabwo barenze umutaru. 2014. Ntabwo barenze umutaru muri Mondial ya 2014. 18 ubwo bahanyanyaje. Ubwo nk'igikobazano turi kubagirwa nk'umugikombe cy'Uburayi cya 16 rwibuka saho bavirimo. 12 hari ubibuka. Ntaho bagaragara. 18 ni ba 18 bageze muri Croatie. Nabwo uyu Hurricane warebye ibitego yahoshaga wenyine imbere y'izamu. Ubu football nibwo ari swingi wayo ari kubirangiye. Igikombe cyari cyanagaye. Na cyane ko cyabereye bari bafite avantage nyinshi cyane. Cyabereye wabi imikino yawe yose. Usibye umukino umwe batakini ibindi yose bayikiniye wabo. Nubwo ari avantage yawe bafana ko biri mu rugo n'ibyo byose bigaragara. Ariko nuko twabonye ko ubutaliyani hari ibintu bwakoze. Kuva 2017 ubwo batitwaga neza mu marushanwa yarari aho ngaho. None habongereza wabamuriza na za kipe zo muri Amerika y'Amajyepfo. Bekeramo. 2017 ntabwo barenze mu matsinda basoje ari abanyuma mu itsinda. N'inota rimwe. Iyo kipe y'Abongereza iranshimisha. Turagera kubona ETG bakora amateleviziyo yapfuye. Niba televiziyo ifite ikibazo hita uyihaye ETG. Bahita bayikora nta nimwe irabananira kuva bagera ino mu Rwanda mu myaka nk'ingahe bamaze. ETG ni 0-7-8-4-8-9-3-9. Nimero ya ETG 8-2-3-4-8-9-3-9. Dushimira kandi Igihozo Supermarket. Supermarket ya mbere muri iki gihugu. Abagabo cyane. Nta kintu na kimwe kitari mu Gihozo hari mu marembo ya Kia Kimironko. Hari na parikingi yajyamo n'imodoka zigera mu ijana. Icyapa kinini cyanditseho Gihozo Supermarket ko ni isoko murindi. Kuva ku bikoresho byo mu gikoni, amamovero, amasafuriya, amakima, ishyiga, ikijyambere, mashine zikata inyama, izoza amasahani, kira kitu. Kuzanyura ku bikoresho bisanzwe byo mu nzu, ku bishyingiranwa nk'amashuka, amakuvureri n'ibindi. Unyuze, nta kintu kitari mu Gihozo, amarikera, amawayini, byose mu Gihozo, mu marembo ya KA, hariya. Kamayirongo. Tuvuga igikombe cy'Uburayi rero hari utuntu tw'ingenzi wenda tutagenda tutavuzeho imikino 51, iminsi 31, imigi 11, hari ibintu byinshi byaranze iri rushanwa wenda twakubukira noho by'ingenzi. Igikombe cy'Uburayi cyabonetse ibitego 142, nuko ngo ni ibitego 2-8, ni hafi bitatu kuri buri match. Bivuga ko ari ryo rushanwa ry'amakipe arenze nuko ari igikombe cy'Uburayi cyakinwe n'amakipe ane. Hazagamo ibitego byinshi. Ni ryo rushanwa ry'abari yirumbutsemo ibitego byinshi. Yabonetsemo n'amakarita atukura 6. Urumva? Ni byinshi byabaye rero, ariko umukinnyi bigaragajemo nka Kevin Phillips ukina muri Leeds. Umwe mukinnyi wakoze pressure kuri adversaire birenze kuko yakoresheje iminota bambe uburyo 227 zo kwataka abagenzi be. Umuntu ufashe umupira akakugeraho. Yabikoze inshuro 229.
uramwibuka Kevin Phillips wo mu tudere dukunde yazinze hejuru y'utumise Calvin Phillips nakina muri Leeds ubwo rero nta muntu waba waragerageje nk'ibyo kupresa gushyira gihunga kuri adversaire nkawe ari nawe wirutse ikibuga arakimara ibirometero 83 usibye Jorginho niwe wirukanye ibirometero bimurenze uko sinzi nsuko kugira muhanga harya kuva hano kugira muhanga n'ibiki ntabwo byabigeramo bura Jorginho butariyani niwe wirutse ikibuga cyane kurusha abandi bakinnyi bose ibirometero 87 mino rushanwa ariko nawe yaratanze ikipe yaratanze we oya ariko bari bafite double chance amahirwe abiri ubwo Phillips yubahwe rero Pedri niwe watanze amapase menshi muri iki gikombe cy'Uburayi n'umukinnyi wa Espagne mwaramubonye aba muri Manchester yihe Barcelona ni Barcelona karacyara kana se 18 yabaye umukinnyi muto w'irushanwa kuko Espagne yateye pasi 551 Pedri pasi yatanze usibye ebyiri yawushije gusa izindi zose yarazitanze 97% pasi za Pedri uko nuko ngo muri passe 429 ku myaka ye nta mukinnyi ugeze abikora yewe na bayi niyesi harimo muri kimwe cy'akabiri batare bakuramo yakoze passe 63 imwe niyo itarageze nayo muri prolongation ariko baze gutanga passe zose zijyayo yubahwe rero Pedri ikindi twavuga nuko Pedri ubwo yaratsinzwe rero birumvikana kuko Pedri byarangije anitsinze mu byibuke yitsinze igitego muri ibyo byose yakoraga yarangije yitsinze igitego kuko iki gikombe cy'Uburayi cyabonetsemo ibitego 11 byitsinzwe n'abantu nibyo rushanwa ribayemo ibintu nk'ibyo aho ni gore niwe top ero zose zari zarabayeho muzi ko biziza gusaba ku myaka 63 rushanwa ribayeho ero zose zabayeho zari zarabonetse ibitego 9 gusa kwitsinze zose zose ziteranije ariko ubu noneho 11 mu rushanwa rimwe harimo Meriri Demirar muramuzi umunyaturuke witse igitego gifungura ku munsi wa mbere ni n'ubwa mbere bateka irushanwa aho igitego kifungura irushanwa kiba icyo umuntu yitsinze ako se uko bajya batanga igihembo ubwo muri ya muntu barakimuha ntabwo akibarirwa na World Cup 2014 igitego cya mbere cyabaye kibarirwa ku mukeba wa nyuma na nyuma bakozeho na World Cup 2014 igitego cya mbere cyabaye on goal kitwe twe tukura mu rero ni mu defanseri w'umudage witsinze igitego umwana akagiserebura azi ngo papa watsinze igitego yaravuze ati nicyo kintu kizangora gusubira iwacu uburyo nzamusobanurira ko atari njyewe atari igitego natsinze nakitsinze ngaho nguko rero ikindi rushanwa ryabonetsemo penalty zingahera 9 penalty zisanzwe ni penalty 9 hayindi rushanwa ryari ryarabonetse mo penalty yabongereza harimo match imwe nawe yashije ya Portugal no Bufaransa yabonetse mo penalty 6 ubwa mbere byari bibayeho Cristiano Ronaldo nawe akaba yarejeje umuhigo wo gutsinda ibitego byinshi mateka ya Euro rero harya yinjije 11 11 kuko iyi Euro yatsinze ibitego 5 iyi ngiyi nase irasanzwe ufite bingaha yarabirengeje kuko iyi Euro ubwayo yatsinze ibitego 5 urumva yarajemo imunino yari afite ibitego 9 hari akaba niwe mukinnyi ukinnye imikino myinshi y'igikombe cy'isi n'icy'Uburayi uteranije hamwe 39 kwahise acaho Bastien Schweinsteiger ufite 38 ikindi navuga kuri umukinnyi w'irushanwa ukara yabaye umugaride w'Ubutaliyani wakumenya byaramutunguye nyuma yo gupangurura penalty nyuma yo gupangura penaliti kuri finale akazipangura muri kimwe cya kabiri cyangwa Bonucci njyewe nayo gutora Pickford uretse iriya mace Pickford se yakoze ubundi hari ikindi kintu yakoze nyabu bombi undi yakuyemo penaliti no kuri match yari yabanje kugira ngo yarapanguriye penaliti kuri match yo muri kimwe cya kabiri bakuramo Espagne kandi naho hangaye yakuyemo penaliti ebyiri Pickford niwe yakuyemo izindi ebyiri wabanganije kandi Pickford yari yagize n'umukino mwiza ariko reba umukino mwiza umuntu yagize uwo munsi none wagize imikino myiza yose irushanwa ryose ariko uriya mukino Pickford oya ntago navuze man of the match navuze umukinnyi w'irushanwa agahigo Cristiano yabuzeho gato na Kagorani Pandev watsinze igitego acyecuye imyaka 38 keretse agarutse muri leta agatsinda nibwo yagakuraho ntazagaruka se
pandevu yo yarafisa sezera ndavuga Christian agarutse mu myaka 2024 nibwo niba rugizagaruka kubona amakarita menshi amakarita muri iki gikombe cy'uburayi uziko umateka imaze guhabwa red cards enye mateka yayo wa Hollandi kandi byiri bazihawe na kuri Czechoslovakia muri 76 kibitse kuwo mwaka nabwo aheruka penalty penalty buriye zaheruka 76 kuri finale izi zije zari zije nyuma y'imyaka 40 na urumva mu gihe Czech Republic nayo babonye hebyiri nubwo ngo Czechoslovakia ari yaje kuvamo Czech Republic na Slovakia niho bahorandi baziboneraga Modric nawe yabaye umukinnyi ushaje utsinda igitego Croatia yaranigeze kuba ariwe mwana kera muri 2008 wayitsinda igitego Espagne nayo yesheje agahigo ka rwa mbere ikipe igize possession nini mu mateka y'irushanwa 45% matches zose mu irushanwa ryose izakina ikindi gitego cyihuse cyatsinzwe na Forsberg murabyibuka wa Sweden atsinda Pologne ku minota 81 nicyo cyihuse cyane Emil Forsberg bivuga ko kije ku mwanya wa kabiri ku mateka yero kuko 2004 Dmitry Krychenko mu Rusiya gitsinze abagera iki ku isogonda rya 65 iyo ryari rya 81 Artem Dovbyk mwaramubonye w'umunya Ukraine bakina na Sweden yayitsinze igitego muri prolongation barimo bitegura kujya muri penalty ku minota 120 n'amasogonda 37 nicyo gitego cyaza ku mwanya wa kabiri mu gitego gitinze cyaje nyuma kuko hari iki kirusha icyo Semih Şentürk wa wa Turukiya yatsinze Croatia 2008 hari 21 n'isogonda rimwe uyu ni 20 n'amasogonda 37 ikindi navuga cyane nzira irushanwa nuko abataliyani nibwo kwanjye igikombe nyuma y'imyaka 53 cy'uburayi niyo gap nini niyo ntera iri hagati y'igikombe n'ikindi ku ikipe cyegukanye ubwo ntibivuze neza intera hagati Cherini abaye umuntu utari umunyezamu ubaye kapitene ashaje akegukana igikombe cy'uburayi naruga ruhara rw'imyaka 36 kwanza ni 37 kuko araburaho iminsi ngo yuzuze dukurikije ero finale yaba buri minsi ine ya Cherini kandi neje wundi muri mondiali azabahaye azabahaye Cherini yanagara muri message muri message tugane ku musozo w'ikiganiro nubwo hari n'andi makumu yakomozeho mu gihe dashima agiye kwagira mu nzu y'ibitabo nabonye nyuma yaho Bufaransa buhaye Didier Deschamps ikipe yabo kuzayijyana i Qatar muri mondiali bamwemereye no abongereza nabo nabo bakonfirime Southgate arayisubizayo uyu nawe yirebye kuri kubongereza usanga Southgate yagiye asimbura nta n'umwe wakoze ibirenze ibye abo sabuze gutya yasimbura abenshi kuko nk'ubu iri rushanwa bageze kuri finale nibwo bwa mbere Rashford niwe yatutse babantu yarabatutse yavuze ati uri igicucu tumuntu uhagararirwa ko ingugi guhagararira tukaba igicucu kurushaho igihe none ingugi ya guhagararira yakwica ibintu ukayirenganya Rashford ariko yamukomye bikomeye cyane kuko byumvikana ko niba atarabashe guhagarara ahantu inguge yamuhagarariye we ubwo ngo ni iki ubwo we ni iki ya si ibyo ra ati umuntu ati ngira ngo natubwira ati umuntu utinyuka gukora ubusambanyi muri lokale baba bafite mu byumba se ahubwo se abasekirite baba ari he kuna byari ibindi bintu iyo kwa kinyi bashobotse nabugiye kubona nkabona bamazimpaka simazimpaka muri gasoje ibito baramwibukanye amakuru ufite nuko asoje amasezerano kandi ntago gahunda bafite yo kumwongerera kuko ngira ngo mwenyewe kenshi nari mbikomoje kubera ko abakinnyi niba hari abakinnyi nibo bantu bagorana bameze nk'impinga n'utwana duto cyane kandi agatushaka kugasigana ukabwiye ati guma aha mukanya ahubwo ukabona kakoze ibindi nabo bakiri ko bameze kuba bisaba ngo bacungire hafi kwasoza dash mu nzu y'ibitabo mwakoze cyane mwese mwari mudukurikiranye mudukurikiye ku byubahiro byanyu tubagomba bigiye bitandukanye nabyo kuko ntibwo munganya icyubahiro umuntu wese ajya afite icyubahiro cye bakoze cyane naho ku munsi w'ejo saa tatu bakoze cyane naho ku munsi w'ejo saa tatu
bakoze cyane naho ku munsi w'ejo saa 3 bakoze cyane.